mana bimeze bite nageze aho nsenga kurira igiti avuga ati ndi umugore ariko ndaje nurira igiti njya mu bushorishori mbaza Imana impamvu nyicirye nurira igiti njya hejuru ndirangira ndavuze induru abanyamasengesho batikara wese avuga turabizi ngiye gusezera Imana fata urupapuro njya ku musozi wa Masizi njyana n'undi mwana w'umukobwa witwa Garuwize ndavuga ni numva wite ntekereje nsanga igihe niciwe n'inzara nta biryo usama ntirarurabeho ndandikira kandi nandi bambyandika ni ku muryango w'Imana Data ishobora byose mu gihugu cy'ijuru ntindagusezeye ibiryo wari kuzamuzabyirire ntugurashonje nawe nti kuko niba utabimpaye urabishonje nawe wowe twari kumata ugatsindwa bw'Imana nabintere wayivuga neza we yagiriye neza ngaho yivuga neza ndayisezana urabeho manuka nikubita cyaro kuri nyamurye nari maze igihe sengera inyama nirwa ku muzovani wa manyama nkarya wa mana kuko nzishaka arabwa ati byo 10 gura inyama byose nakuze mbibira bine neza nzigura inyama zose ni marata urakora n'igiceri kuri 10 ugura inyama ibiro bine banze nzirye zikaranze nzirye zitogosheje n'isosi nyimene wibeshye yarajyagura ibiro bine arabizana mozi sose nkajya nyimene ndi mu biranje nawe urya inyama we ngiye mero cyakunyama Zaburi nshya. Bakunze bazabona icyatwongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Turefuriza amahoro y'Imana ngo wabane namwe kandi muhorane. Ngira ngo mukibona no mubyeyi mwase mumwibuka nzi neza yuko yafashije imitima ya benshi kandi abantu benshi mwamukunze. Uyu munsi wa none rero ngira ngo muramubona no muri tiyo kuganira ni mubona tuje gutya ntimuze kwikanga nkuko nabanje kwikanga bwa mbere nkabane se noneho uyu mubyeyi uhari kinari buze kutuganiriza atuje atuzanyije byinshi ubuzima Imana yamunyujemo kandi bane mubona kuri ntimugire ngo ni na mukuru kugira ngo ni na mukuru wasangana na muruta ariko Imana itoranya uko ishaka kandi igatoranya abantu bari mu kigero icyo ari cyo cyose. Reka tumwikaze ariko mbere ko tumwikaze ngira ngo nkuko mubibona tsira arimo arabitwereka turi kumwe nawe kumukeka ku musambi hahandi abantu bajya kunda gucira bugufi imbere y'Imana bagasenga Imana ngira ngo twahabasanze ariko kandi no muri sari wabo ntekereza ko no mugisha burya ahantu abantu bateranira rimwe na rimwe Imana yatanga umugisha bakaharira kaboga urumva rimwe na rimwe hari igihe umuntu ababonamo ko nanone ari umugisha w'Imana ariko mu bundi buryo nanone rimwe na rimwe tukabitekerezamo ko hari ibyo Imana itaratunganya ko mu gihe cyabyo ishobora kugira ibyo itandukanya icyumba kimwe kigakorerwamo bimwe ikindi kigakorerwamo ibindi nabyo bijya biba byiza ariko byose bibera kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Tugwaye ikaze. Murakoze cyane nore Imana bane namwe amazina ni yayandi kashika matofira uzi ko izina rya Masamweli cyangwa se mu makeve cyangwa mu marugwiro. Yego mu marugwiro uraho neza. Ndashima Imana ndakomeye imbone no gusuhuza abakunzi bose bazabona ishya mbabwira ngo amahoro y'Imana abane namwe mwese rwose abane nabo kandi agumane nabo. Derukana umusibije. Yego abantu baragukunze ku rwego rwo hejuru basanze ngo Imana yaragukaranze yaragukaranze niyo ariko undi bura ikintu gikaranze ikintu gitogosheje kiba cyemejwe neza niki no gukaranga no gukaranga kana gutogota bitoroshyera uzi ibishyimbo batetse mu gitondo saa moya bigasha saa saba ko bura gukaranga nyine ibyo biba birenze ubwo baragukaranga ko ari igihe ukaranga igitunguru ugasanga cyashiriye cyangwa se rimwe n'igishirire ubwo rero nuvuga ngo nicyo gihe ibigeragezo bijya bitandukana bika ngombwa ko ushirira ugashirira iyo ushiriye rero ugaragarira bose barakubona ko washiriye uba wanditse ikintu cyanutse kandi nta muntu utabyumva n'uruhinja rwumva ko icyo kintu cyane burya ngo nawe muntu udahumurirwa ngo icyanutse cyaracyumva yewe ariko hari umuririmbyi arimbye ngo Imana izadukaranga ngo ariko ntabwo izemera ko tugira gutera nkangu dushirira kandi wumvisha ko hari igihe kigere ugashirira kiragerera shirira cyangwa se kagukaranga ipfundikiyeho
arabikaranga ipfundikiye ku buryo wamubona agenda ntumenye ikibazo afite ariko hari noneho ishiriza buri wese akabimenya ariho handi turize kugaruka kuri bwa buhamya bwanyu mwageraga mutya mugakubitamo agasuve kamwe umuntu yabona akabona muri smart kandi wapi mwarashize ariko Imana ni nziza kwera tugwaye ikaze rero kuri Zaburicyo amahoro y'Imana bane namwe cyane kandi natwe turabishimira ko mugeze muri urugo yego kandi tubone no guhikaza abantu bose bari kutwumva akanya cyaba ari kutureba tubahaye ikaze yego hanyuma uraza kwiyegereza microphone kugira ngo tsiraze kukumva neza n'abadukurikiye ariko mbere yuko dutangira ubuhamya ngira ngo twe twatanze ubuhamya bw'igice cya mbere ubuhamya bukomeye cyane nza gusanga ari byiza ko twabucamo igice kugira ngo tuzaze gukomerezaho uyu munsi wa none tugeze ku gice cya kabiri ariko kubagize amahirwe yo gukurikira igice cya mbere waba waragize umugisha wuko hari abagiye bakuvugisha bakubwira uburyo bakiriye ubuhamya bwawe benshi baramamagaye mbonera no kubashimira kuko hari abantu Imana aha umutima sinzi uko nawuvuga mwiza cyane rwose kuko hari abantu bumva ikintu ntibifuze guceceka ahubwo bashaka kumenya nyiri gukorerwa ibyo bintu aracyahumeka ese koko ntago akiri muri ibyo bintu ese koko ntago akibirimo yaba yaravuye baramamagaye benshi batandukanye mu bihugu byo hanze ndanabashimiye muri Imana bane nabo ndetse n'abandi bose baduhamagaye bo mu Rwanda n'abagize icyo bakora Imana amahoro ibahe umugisha ubwo se hari icyo utavuze koko urangira ikibazo nayo mfite ariko ntabwo nanjye ndaza kubaza niba ibyo bintu mwarabinyuzemo bikarangira hato ntazava hano mugifite akambaro kamwe konyine mu kigasangira kandi wenda hari uburyo umuntu yakwiyaranja ubwo nabyo turaza kubibaza nyuma ariko ngira ngo ubushize twari twagarukiye ahantu n'ubundi umutware y'amavuga ati mwageze ku rwego musangira umwenda w'imbere muhavugaho ariko aravuga ati ntabwo ariko bikimeze nubwo ibyo Imana dusezeranyije itarabikora ariko turashima Imana yuko tutakirwana no kwambara umwambaro umwe kandi murabavuga butumwa mukaba bahanuza ibyo bintu ubundi ugiye mu isi y'umubiri ntabwo byakagombye kuba kubahanuza n'abavuga butumwa ubundi hari ukuntu abahanuzi biyaranja bakirwanaho mu mpano Imana yabahaye bakareba uburyo bakwirwanaho bakabaho neza dufite abahanuzi bakaza kabisa babandi bavuga batumva twebwe tugaguhanura bikahita bisohoka ku kandi akaza bati ohereza 5 ugakoreza 5 ibibazo bimwe na bimwe bikaba birakemutse ubundi niko byakagombye kugenda ariko nanone mu isi y'umwuka ku bantu bakiriye Kristo nk'inzira ukuri n'ubugingo bagendera mu kuri ntibagendera mu kinyoma kandi umwe niyo yigeze avuga ngo pfana ifeza zawe ngo impano y'Imana ntigurishwa ubundi twagombye kugendera muri icyo kintu ko impano y'Imana itagurishwa tugakiranukira Imana tugakora nk'uko Imana ibishaka nibishimye ko tuburara ubwo niko yabishimye ntihabeho impamvu yatuma dutukisha izina ry'Imana ibyo nibyo byakubayeho rero urakubitwa ko byambayeho wenda buri umugabo yaravuze ibintu by'ikariso bumva nge simbivuze ariko niko byagenze ko cyane burya nyine umupfu niwe ujya hanuka ninjye wari uwobaye cyane kubona mbona nkuramo ikariso ntangana n'umugabo nkayipinda kugira ngo awayambare ni ibintu byabaye si ibintu umuntu apapira nkuko nabwabona nkabwa ngo mvuga Imana indimo nibyo mvuga nabinyuzemo yego nabinyuzemo mbicamo birangora ariko mbicamo ubicamo reka twikomereze n'igice cya kabiri rero dukomeza aho twari tugarukirije hanyuma ndabizi ko umwuka w'Imana ari kumwe natwe ariko kandi ntabwo twabura kongera kuvuga yuko twebwe ntacyo twakwishoboza ahubwo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga hanyuma umwuka w'Imana ariyo Mana muri twebwe nayo ikaza kuduha ku by'Imana kuko niyo ikora ku by'Imana ishaka ikaduhereza natwe tukabisangiza abandi reka dusenge mu izina rya Yesu Mana data twese uri mu ijuru tugushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi zawe tugushimiye ineza yawe utugirira tugushimiye yuko ujya utunyuza mu misozi ukatunyuza mu mataba aho hose hananiza imitima yacu hanyuma muri ibyo byavuze ngo njya nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe kandi Uwiteka nawe ntabwo abura kunyumva haga icyubahiro yuko mu misozi mu mataba mu bigeragezo mu bibazo
ntabwo ubura kutwumva kandi ubana natwe. Ni nayo mpamvu dukunda gucamo tukavamo neza. Twanyura mu muriro ntidushye, twanyura mu mazi ntidutembanywe, ariko atari ko tutayanyuzemo. Vosta bene fosta eleshankene bonesta. Ni ukuvuga ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ngo ariko Uwiteka amukiza muri byose. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ntago amakuba n'ibyago bijya binyura ku mukiranutsi ngo ntibimugereho, ahubwo bimugeraho ariko bikamusiga akomeye. Ari nabyo mama Rugwiro aza tubwira ngo Imana iragukaranga, ikagukaranga ipfundikiye ku buryo umuntu asigara avuga ubuhamya bw'ibyo yanyuzemo, bakaba si umuntu ibyo avuga ni ukuri cyangwa. Icyo ni kigaragaza ko umuntu yaba yaranyuze mu muriro ariko ntashye. Ariko buryo watsinzwe n'ikigeragezo biroroha kwita umubona kuko agenda avuza induru, agenda ataka, agenda atakamba. Watsinzwe biragaragara, watsinzwe mu kigeragezo biragaragara, kuko nta nubwo yirirwa atanga ubuhamya, ahubwo abantu bose baba babizi. Ariko umuntu wakaranzwe hari n'ibyo avuga bose ibintu byabayeho. Icyo nicyo kigaragaza umukiranutsi w'Imana. Amen, amen. Uyu munsi wa none Mwami Imana igira neza, ujya wemera kunyuza umuntu mu buzima runaka kugira ngo azabere icyitegererezo ku bandi bizera. Ujya wemera kumunyuza muri ubwo buzima kugira ngo n'abandi nibagira aho bacasa nk'aho yanyuze cyangwa hameze kimwe n'aho yanyuze, bavuga ati hari umuntu tuzi wahanyuze kandi hanyura neza. Akomeza kwambara umwambaro w'agakiza, akomeza kwizera Imana. Aya masaha rero nyagora ku ngoma, ndakwinginga ngo imbabazi zawe kugira ngo uzubane natwe mu gice cya kabiri. Ineza y'Imana ibe kuri twebwe, uduhishurire byinshi, kandi navuga ntaba ari we, imbaraga z'Imana zibe zimuneho kugira ngo abadukurikira bongere guhembuka mu mitima, bongere kwambara imbaraga, bongere kwiringira Imana, bongere kubona Imana mu bundi buryo. Shimwa Kristo kandi uhimbazwe. Ndumva ndikumva uri kumwe natwe. Amen. Uri kumwe natwe rwose. Habwe icyo kubyumvisha mu izina rya Yesu. Amen. Ikaze rero. Amina. Karibu. Nongeye kubasuhuza nkuko tugarutse muri iki gice. Nashoreje ahantu twambaye karisi imwe. Abantu benshi ahari umugabo yarabivuze bumva ko bitashoboka, ariko ndi umuhamya wabyo kuko ninjye wari ubirimo ako kanya, nanjye wari umumvunika cyane. Ariko ibyo twabinyuzemo ntago ari aho rero byagarukiye. Gusa ndashaka kubwira abantu ko ikibazo wicayemo uyu munsi kiri guteguza ejo hawe hazaza. Rero niwe ibintu biri byuri kubona uyu munsi cyangwa wivovotera Imana, ahubwo ugume ku izamu ryawe urihagarareho neza kugira ngo nawe ejo hazaza uzagira icyo ubwira abantu. Buri mpamvu Imana ibicisha umuntu mu kigeragezo gikomeye bigira ngo imuremere ibihamya by'ejo hazaza. Hanyuma rero twaje kuva aho ngaho, twari turi ahantu bita Zanzige, ariho abapadiri bajya kuturega ko abamaseri bakijijwe. Biba ngombwa ko twerekeza i Nyanza, aho naho narahavuze cyane mu murima ngo nkuhinge. Hanyuma nari mfite inda nkuru, biba ngombwa ko Uwiteka avugana nanjye arambwira ati manuka ujye hafi n'iwanyu ahantu bita mu Mutara, kuko niho kavukire yanjye aba ariho ujya kubyarira. Hanyuma naramanutse njya mu Mutara, ngezeyo nahageze nk'uyu munsi burakejo njya kubyara. Nagiye kubyara mu by'ukuri nta gashuka, njya kubyara nta kigoma. Ababyeyi bo barabyumva cyane kuko bagira kigoma, amashuka, ibintu bifasha impinja. Njye nagiye nta na kimwe mfite. Ngeze mu bitaro biba ngombwa ko mbagwa, baka imyenda y'umwana irabura. Ndabyuka bamufatiye mu myenda nyine y'ibagiro, ababyeyi bo barabizi. Hanyuma Satani ntago yatuje, yansabiye umwana itagira indwara yo guhwera ubita Samweli, ariko kuko yari uwisezerano Uwiteka Imana aramukiza. Narasenze nayibwira ngo Mana, ko uyu mwana wamumpaye ari uwisezerano, ni kubera iki ibi byose byaba? Mana ambwira ngo ndi Uwiteka ndamukijije, kuko nari nabanje kugushunguza kano kantu ngo ndebe uburyo byifatamo
umwana wanjye rero aza gukira ariko nyiva kwa muganga niho ubuhamya bwanjye bushingiye cyane ko niho umugabo yantereye nyiva kwa muganga nagiye njya mu nzu y'icumbi n'ubundi ntabwo nagiye iwacu nagiye njya mu nzu y'icumbi aho twe twakodesheje hanyuma mageze nyuma y'iminsi 3 umugabo abonye ko n'ubundi ngiye gupfa nishwe n'inzara kuko twe dufite inzara ikomeye cyane biba ngombwa kwana antera aho ngaho muri iryo cumbi anana n'uruhinja nta muntu uri hanze nta uri wari ukibyara wari ubyara mwana wakangahe wa kabiri wa mbere yarapfuye ubwo niwe mfura yawe y'ubu ngubu Samuel umwana w'iki wandi Imana wasabwe Imana yego aransigara agenda hanyuma nsigara muri iyo nzu nta muntu ndi buhamagare nta wepfo nta wa ruguru ndi mbagwa ntari bwijyane no kuri toilette ababyeyi barabizi byabaye ngombwa ko nicwa n'inzara bihagije rwose nishwe n'inzara ngera ku munsi wa 6 nta kintu ndashyira mu nda ubwo nibwo nibuka neza ku munsi wa 6 nibwo nasenze isheshe navuga ni Imana ndabona nta butabazi ndi kubona nta n'umurengezi mbona kuko ngiye gupfa umwana wanjye nawe agiye gupfira nta mashereka none kumukura ngo mwiyegereze byari byarananiye kubera ubwo bubagwa bwose ajya kugenda se yari yakubanje kuguteguza bati ndabona byanze ntacyo nigize ambwira gusa yambwiye ko ari inzara yatumye agenda oya nimo ndavuga ajya kugenda byo urakuga ati arantu ngiye wenda nategeze uraheba cyangwa wabyutse usanga yagiye ajyanye n'utuntu nta tuntu yajyanye narabyutse ndamubura nakubona yanjyanaga kuri toilette mbyutse ndamubura ubwo nyine mitaniye cyane ndavuga nubwo ari buze kuko nacyo yari yambwiye hanyuma uwo munsi wa mbere urashira wa kabiri urashira wa gatatu urashira mbona nta muntu tanimajenamo kubwo nyine yagiye nyuma muri ubwo buzima umunsi wa 6 nibwo natangiye gusaba mvuga ni Imana izo ubugingo bwanjye ubucyure kuko n'ubundi ndabona n'ubundi ngiye gupfa ariko nabwo navuga mu mutima ko sinanyigira umwuka uhumeka nabwo nabivugaga mu mutima hanyuma ku munsi wa 7 naje gusa nk'ukambakamba ndasohoka nkingura urugi rwo kuri salo numva ngo inzu yuzuye umunuko ko ndagiraga umuntu unyoza naho agahinja kitumye aho nkikire mpindura nshyiramo ibindi ndagenda nkingura salo maze gukingura salo nsubira mu nzu ngira ngo wenda mwukuzemo muzima nsubira mu nzu ngirima ndavuga ku mutima ndavuga nti ndabona n'ibyo kurya ntabyo ndabona n'ubuzima bwanjye burangiye gutya n'ubundi kandi nakoreye Imana none ndapfuye ndavuga ni Imana n'ubundi ndabona birangiye nkurura umwana wanjye ndamwiyegereza nangira none koraga uko nabonaga byarangiye nkurura umwana ndamwiyegeza mushyira mu gituza ndavuga ni hatagira n'ikiza kibone ko byubuze nari mfite n'umwana cyari mu gatuza kanjye wenda kiratinya kuba cyamukora kuko ngiye gupfa ndamukora ndamwegeza ariko hagataho naravuga numva nuwite ntibasi ko umuntu ajya ava amaraso menshi icyo gihe byageze no kuva birahagarara kubera ko nta byo kurya umuntu aryaga ngo ndavuga ni yaba navaga amaraso arimo ibitori nkarya inyama zabyo ntuko wenda byatuma ntari bupfe none yaba navaga hakazamo ibintu by'ibinyama ababyeyi barabizi ntibyo nabirya ariko bigatuma ntapfa ntago nakirira umwana ahubwo narya ibyo bitori wenda byatuma ejo ndamuka ejo nkabona uwundengera rero hari umuntu ushobora kuba wenda yaraciye mu buzima nk'ubu ngubu akumva ko Imana yamusize cyangwa yamutaye cyangwa yamusize wenyine ntabwo Uwiteka yagusize ahubwo hari icyo yashatse kugira ngo uzaba cyo kuko ngo icyo uzaba cyo kirakurindira kandi umuhanga aravuze ngo uko uzaba ntaho kujya rero ku munsi wa 7 nyirimo nifuza ibyo nibwo haje umuntu nigize nasengera arabaza ati ariko se ko hano haje umuntu akaba yarabyaye aho hari ku rusengero rw'abaporoso ati ko haje umuntu akaba yarabyaye tuzi ko ajyaga tubwiriza iwacu mu baporoso ariko na mwadeperi ati abahe arabariza ari umudamu witwa Mamujoro w'umukonyine araza asanga inzu zose zirarangaje nka saa 3 z'ijoro sanga ubwo nje napfuye inzugi zose zirarangaye arinjira arazarandeba maze kundeba mbega niwe wagiye ashaka amata arazarampa akora amasuka ashoboka yose
ubwo mba muri ubwo buzima kugeza igihe umugabo azagarukira, kuko n'ubundi nta cyo kurya n'ubundi nari mfite gifatika, ariko uwampaga utuntu turya ubwo Imana y'isi ihindura ikajyamo amanu. Ibyo bishoboka ko umuntu atungwa n'amanu ukaba wicaye gutyo uzi ko nijoro utari burye, ariko nijoro ukabona amanu irituye, ukarya ugashima Imana. Nangera ubwo buzima nahise nangira kujya mbamo, kugeza igihe muri ubwo burwayi no kubyara najya kwikingiriza, kandi hari urugendo wenda dushaka kuba rwava nkano ukajya Zindiro ku bahazi, nkagenda n'umwana muterewe n'ububagwa, nkagenda nicara mu nzira nduhuka. Ndabyibuka ko nta n'igitenge nagiraga, nambaraga ijipo, rimwe ugasanga amaraso yanyuzuye. Bundi abantu bose barimo kunyumva, niba ufite umuturanyi uzi ko afite ikibazo, ugerageze umufashe cyangwa se urebe ukuntu bigenza, kuko ibyo biri mu bintu Imana izahembera abantu bayo. Rero muri uko gupfa gutyo njya gukingiza ngira ne, umuntu yaje kumbona aravuga ati kuri muntu muha agatenge kuko ndabona bigayitse. Ubwo nagendaga mfatiye umwana mu gitambaro nitegaga, niho nabaga namufatiye, aragenda amanutugoma twe, ndaza rambika umwana wanjye yamanutwenda, na n'iyi saha ndacyamushimira kuko icyo gihe yankuye nakitwa umuhinzi yakuye inyoni. Nongera kubona Imana rero. Ariko ku babyeyi narwaye indwara yitwa gusomera ku kiriri, no gutambuka icyuka kigasohoka ari kinini cyane kivuga nka bomba hari. Uko utambutse ukumva icyuka kirasohoka gisohokera aho umugore abyarira, gisohoka kijya hanze. Babita ngo gusomera ku kiriri. Nasomeyeho nabirwaye hafi nk'umwaka byaranze gukira, najya ntambuka cyane abanicaye nko mu bantu, nkumva kiraje kikandya nko mbona kigahita gisohoka, nabandi kuri terendo no kubwiriza kigahita kiza. Ariko wenda sinzi ukuntu babifataga, ariko Imana acisha mu mashuri atandukanye. Ibyo nize si byo undi yize, ubuzima uri gucamo si bwo naciyemo. Niyo mpamvu twese hamwe twungikirana kugira ngo tuzagere mu ijoro amahoro. Hanyuma uko wanyuze muri ubwo buzima utubwiye ko watangiye kujya utungwa n'amanu, ariko ndi kwibaza ko wari usanzwe uri umuvuga ubutumwa, ukaba umukozi w'Imana mu buryo bugiye butandukanye, abantu mwaba mwarasenganye, wagiye usengera, wagiye ukoreraho umurimo w'Imana, abo ngabo bahise Imana yahise ibafunga nabo ku buryo ntawe ugutekerejeho, cyangwa nibo n'ubundi bagiye banyuzwaho izo manu zikabukugera? Nta n'umwe nigize mbona, nkuko natangiye mbabwe nabwiye ngo yakwanitse nawe kwanura. Abarokore bafite umutima rwose, barafite umutima mwiza, ariko buryo Uwiteka atakurengeye umurokore ntacyo gukorengeza yabona. Cyane kuko ngo nari mimukiye, nta muntu hanzi, si ibyo umubyeyi waje abareza nawe yaravuye kure, nta muntu uri hanzi rero wo kungirira neza. Bene data nayo narasize yongeyo za Nyanza naho nagiye mba, ariko nta na telefone nari mfite. Nubwo buzima nyine narindi. Yego. Uti ntago barenganya abarokore, burya abantu kenshi bakunda bata abantu mujye mubihorera, ariko burya hari igihe Imana kigera ikafunga, kuko burya yagutumye ku muntu ntago yakwinangira. Akarya Imana rwose barangaza nko kwa kunene Nebukadinezari yagize atyaga kubita imyaka 7, ariko ira fenomeno giyikurikira igitekerezaho ukayumva cyane rwose. Tekereza umukuru w'igihugu gikomeye ku isi, ubu ntagezweho, ari bagezweho ndetse Joe Biden ntabwo abantu bamuzi cyane we, ariko batangiye kumenya. Ariko nka Donald Trump, perezida wa Amerika urabavuye, reba akiriho ukajya ukumva nta nubwo twakumva ngo yarabuze, ahubwo akajya nk'ahantu ntajya n'umuntu umutekereza. Niko n'ubundi biba bimeze. Kandi noneho wumve, buriya perezida wa Repubulika wa Amerika aba afite byibura ntabura nk'ibihumbi nka 2 bimukurikirana umunsi ku munsi by'abasirikare, kandi bakomeye bakoze imyitozo, handi baba bafite n'ubushobozi bwo kuba barebera mu gikuta bakamenyamo imbere ukuntu bimeze. Barangiza bakaba niho mubure, ahubwo niho mwibuke. Bakajya baza mu gitondo mu kazi, bakabaza ngo bagiye kurinda perezida, kandi nibamutekerezeho. Akajya ku rwego ashobora kuva muri presidence akajya kurya ibyatsi ntajye mumenya. Uve kuri ku basirikare bamurinda, ujye ku badepite, ujye ku baminisitiri, ujye ku basenateri, ntajye n'umwe umutekerezaho. Uve ku baminisitiri none ujye ku baturage, ntajye n'umwe umenya ko perezida yabuze.
ukagera ku rwego umunsi utambuka icyumweru kigashira, 2 ukwezi, umwaka, imyaka 7. Imana irahambaye. Amen. Abantu bakajya barenganya abarokore rero, cyangwa ngo urenganye ngo mwene umuturanyi tubana, ngo urenganye ngo so wanyu, ngo urenganye mukuru wawe muri mwawe. Niba uzi neza ko uri umurokore, ugomba kumenya ko ufite itandukanye n'abandi bose uri kubona. Yego. Rero ibigomba kukubaho, ugomba kwirengera umusaraba, ko nta muntu ufite umusaraba umeze nk'undi, nta n'uzaguhekera. Wowe uzaye ko umusaraba wawe mpaka kabisa. Isiko azaba akomeye, nyoka akomeye, ariko uzaye ko umusaraba, cyane ko icyo gihe nari butabaze mama yari umupfumu, numvaga ko ibyo ari mu ntacyo byamfasha. Sanga muri iki gihe umurokore iyo yumvishe ko bimurangiriyeho, sanga ahuruza, yemwe ndabaye biracitse, Imana yaranaye, ndarembye mumfashe. Oya, kigerageza ubundi kigabo cece ugaceceka, niba ari yo Imana ikayeguhuka ryo ukanyurwa nayo. Iki twishe rero twabarokore twananiwe kunyurwa, nicyo kintu nabona cyatwishe. Twone kunyurwa n'utuntu dufite no kutihangana, ukumva ikintu niba kikubaye nta gushaka kwihangana, ntushaka no kunyurwa n'icyo kintu urimo ngo kikunyure. Induru ugasanga rimwe dutetse imitwe, bigize umuhanuzi utari we, Imana iravuze ngo ri asigaye ugategereza ko baguha icyo kurya. Ibyo rero usanga uyu muntu uvuga kenshi, ngewe umuhanuzi yamanurira ngira ikintu gikomeye, kuko mpita mubaza se reka tuganire muri make umbwire ubuzima bwawe. Hanyuma rero iyo numvishe avuga ati ngewe narakijwe mitamano, namugana ubwo bahanuzi nanabutesha agaciro kare, kuko umuhanuzi ava akagera yarize, afite urugamba yanyuzemo. Ariko ntabwo umuhanuzi wenyine, burya n'abakozi b'Imana bose Imana yabanza ikaba training. Iragutraininga byemewe. Unase ndakubwiye yuko ubundi muri leta bashaka kuguha akazi batabanje kuguha igihe runaka cyo kuguha amahugurwa yo kugira ngo winjire muri ako kazi. Nakada. Nta muntu niyo waba warize waraminuje ute, ugomba kugira igihe runaka cyo kubanza kugutoza, kugutraining kugira ngo winjire mu kazi. Umuntu uvuga ngo akizwa leta ahanura, ibyo ni biki? Nibyo biriho rero. Twaragowe. Imana rero aho hantu Imana nigize nayisenga, ndi mu minsi 3 ndimo nsenga, Imana ivugana nanjye hamwe ngo ngiye kugushyira ku mata. Mwabantu mu Imana igitanga amata, umuntu akanywa atishyuye. Uwo mudamu wa majoro yahise ambwira ati gwera uyu munsi ujye ufata litiro y'amata, ufata amezi 5 utanyishyura. Bikada? Nkajya nywa icyayi, nkanywa ikivuguto, mbega ibintu biburyohe mera neza. Uwiteka ajya ashyiramo umuyaga, mbyita nk'umuyaga, hari ajya yirushya nk'umusonga. Umusonga ushaka gutikura ugatikura kumva uroroshye. Imana ijya yoroshyamo gake rero, gake cyane, ariko bitavuze ko bya bindi byagiye. Yakumva utangiye kwirara kongeye kugarura, yaba utangiye guseka uzaye gasite ndetse byagarutse ntabwo byagiye. Rero mfata ayo mata ndanywa, bwaciyeho iminsi nyine umugabo mbona aragarutse. Hashize igihe kingana gute yaragutaye? Haciye ibyo gushika nk'umwaka we. Umwaka? Ako se yajyanye telefone? Yarayifite se? Ako se ayiguze iki se? Nanjye nuko no kwigiza nkana kabisa. Nawe yarafite, hanyuma aza kugaruka, agarutse biba ngombwa ko ataragaruka warasengaga, nubwo ari muri icyo kigero. Narasengaga nta n'icyambuza, naraga. Iyo wazaga Imana se byameze gute? Ko byanze yaranyoreraga. Nakwiye ngo arije Imana ikwiyorera kandi nta byaho ufite. Nase Imana ikakwiyora kandi n'abantu baza kugusura ngo musengane ukabana abantu, ariko we cyane ntibakubone. Ariko sibyo ni. Ntibigire babona ko wowe wagowe. Aho ngaho niho rero abantu benshi bibacangira. Umuntu akabaza Imana yamwihora ati ndabivamo. Biragucanga, ariko burya Imana yacu yakora yavuze, yakora itanavuze. Rero umuntu ugushwa nuko ngo Imana itamubwiye ibyo nta kari byo. Wowe niba warize Imana ko ishobora byose, nta mpamvu yo kugongo nuko Uwiteka atavuze, cyangwa ngo umanuze y'amano ibintu ntibyasohora kuko mbishingutsemo ndagiye. Hoya iyaguhamagaye nizo uko uzabaho, ni nayo icyo yateguye kuguha. Ese basimbwira hari igihe wenda Imana iterura, sibyo? Ariko byiburi kagwa amakuru. Niyerure kubwira. Erega bishoboka byose umuntu wese afite amakuru. Ntawe urayafite. Kuko hari amakuru umuntu afite. Rero urashaka kuvuga kuba ufite ayo makuru, ukabohura n'irindi shuri wajya gusengera rya shuri urimo. Uwiteka akakwimaho amakuru kuri rya shuri. Ntabwo bivuze ko wivumbura ubwo Imana itambwiye bura yaranyibagiwe ngo yaranaye usange watakaje ibyizerwa. Erega nkubwire gusenga biravuna. Gusenga biravuna kandi izi imbaraga ziva kure kujya wakira imbaraga z'Imana. Rero niyo hatakara akantu kangara gatyo mu mbaraga wahawe,
uba utakaje ikintu kinini cyane kugira ngo uzakagarure kandi biragora niyo mpamvu mbwira abantu bose banyuma ngo ntagire ikikumenera amavuta ubundi amavuta buno umuntu yaravuze ngo agaciro ni amavuta ariko kuko agaciro ni amavuta niko kuri buri udafite amavuta ntacyo uba umaze n'ibyo uvuga nta nubwo babyumva kuko nta mavuta uba ufite ngo umeze nk'icyuma kirangira nta mavuta uba ufite agaciro ni amavuta naragumye ndasenga nkarara mu mazi nkarara hehe ubaze Imana Mana bimeze bite nageze aho nsenga yo kurira igiti avuga ati ndi umugore ariko ndaje nurira igiti njya mu bushorishori mbaze Imana impamvu nyicirye nurira igiti njya hejuru ndirangira ndavuza induru hanyuma se hejuru bati karaweze wamanutse ho kabyaro udapfira ntabwo n'ubu ibintu byahindutse umugabo agiye kuza nuriye igiti nurira igiti ndavuga nunajyaga nsenga y'amazi nkirize ntibirahindutse ngiye kurira igiti nyibarize mu giti yego aya bataragera aho ngaho ako kantu ko kurira igiti urakavuze numva ndavuga nti abantu bajya kuvuga atari ku bundi abarakure n'aba Imana ubundi bayisanga ajya kwisanga mu buvumo noneho wavuze ubuvumo rero uba ucokoje abantu yewe abantu babaye muri Amerika bajyaga basenga kera abantu ubungubu basubijwe bibera mu bisubizo ati ndahibutse mu butayu we ndahibutse mu rupfu ndahibutse muri Imana yantabaresha bati wansubiza ibyo bihe ariko abandi bakavuga bati ariko abarakore basenze ati umuntu ajya gushaka Imana mu bupfu ajya kwishaka wa mwana no hiyongeyeho no mu giti Imana ibaho ngaho umuntu agendana nayo wansubirije abo bana cyane buriya Imana data ntabwo iba mu giti nta nubwo iba mu buvumo ahubwo Imana ituye muri twe igendera muri twe ivugira muri twe bitewe n'ikibazo mfite ibintu narabivuze bitewe n'ikibazo kinkomere numva nari busengere mu nzu ndihara nkahaguruka ngazoka havuga ati Imana ngiye kuko nge ndayifata nkayijyana mu buvumo ntabwo Imana nyisangamo nge ndahijya ukayijyana bati injira muri uno Imana ninjiramo kuko ikibazo mfite ndumva nshaka kwinjira muri abo buvumo kugira uvugane nanjye bitewe n'ikibazo numva ninjiyemo rero nanjye nayo navuga nti Mana bitewe n'ikibazo mfite nzi ko Eliya aryamye munsi y'igiti cy'umurotemu yayisabiraga gupfa rero igiti gifite ibintu byinshi gisobanuye kandi baravuze ngo niwe giti cy'inganzamarumbu rero nanjye ndaje nurire kino giti niba uri igiti cy'inganzamarumbu uranyica cyangwa unkize ndacyurira nuri igiti abantu bose baseka ariko njya mu bushori hejuru niwiteka we ndengera kuko rwose ubu noneho byakomeye nyuma y'umunsi mbona umugabo aratashye nyuma y'umunsi umwe cyavuze abakana nibuka ukuntu nanjye Imana nigize icyo gihe yatashye hari amakuru yaguhaye se byera wiri icyo giti kuko buriya wagiye kuyisanganira wagiye hafi yayo uri ngo umuntu yuriye igiti ngo agiye hafi y'Imana ngo uvuye ku butaka wagiye hafi y'aho Imana ituye ariyo mpamvu ngo bajya kunavuga ngo muri mpamvu ngo Zakayo ngo Yesu yamwumvishe cyane ngo agiye kumusanga ibintu byinshi nyase yaguhaye amakuru cyara kwihorota n'ubundi amana amasovuga ati yaranyoreye oya nuriye ndi hejuru abantu zavuze bati wamanutse ntiyoreka da ntabwo namanuka ntarumva Imana imbwiye ngo ndakurengeye nubwo nzahamamo baterekerekereka ati umuntu w'umugore ufite ntabwo amanuka ntabwo ndi mu rugo ruhinja mu rwijyanire ntabwo manuka mu giti hanyuma abantu bajya bikora igikundi bavuga bati rero turabona mu masaha make ishobora kuba yasa turamanura ku ngufu no gusara no gushishikara ati buraya no gusenga no gushishikara n'umusazi yirirwa avuga ko atera amabuye yikorera ava yiruka abafite ibye rero mu burokore gusenga no gushishikara gashyiraho imbaraga araterana bajya kubaza Imana ati nuko Imana amasaha nayo basohoke muri cyane nari bumanuke cyeka n'imvugo y'Imana baraterana bagenda bahimbaza Imana baracokoza mu bya ninjoro n'uri kitari ninjoro ndabucya saa 11 nyiri bati reka duterane tubanze tubaza Imana abajyara barahimbaza Imana ivuga ati manuka rwose ndakure uko babona bajya kuvoma he babona ndi mu giti havuga ati Imana iti kare sinatuba icyubahiro cyanjye gihabwa sinzaseba reka mara nta muntu imanuke ejo kare nzakurengera nibirwa ikizandengeza ndamanuka njya hasi ejo ntashye nyine umugabo kare numva none se wamanutse wumva umeze ute hose numva ntakira ubwiza bw'Imana nyine uvuga uti ntacyo nitabikora nunzaza amaramo icyumweru iki giti ni kuko ubu numvisha ariho nje mvugana n'Imana uberera nyihoreye atangana y'inyumvise none nuko nza nkurira nutabikora ejo nzagaruka nuri rero buragusenga nuguhozaho rwose umugabo rero mbona aragarutse Imana ituvuga iti mbajyanye mu mujyi wa Kigali
Brezi ni igihe i Kigali oya ataragaruka umwana afite amezi angahe ubu se nagiye kugira umwaka ahubwo ubu nibwo agiye kugira umwaka ni uvuga ngo ubu nibwo afite umwaka kare ese n'ubu oya ni uvuga ngo icyo gihe umugabo yaje umwana agiye kugira umwaka none se akimara kuhagera ibyo ari byo byose wari mubwira Imana ati Mana mbabarira umugabo wanjye agaruke akiriya byose nubwo atakambaga aje ntabwo wese umwakiriza amashyi yombi uvuga uti kaze neza mugabo byagenze gute cyane nese mvuga ngo kaze neza mboga zizanye kuko Uwiteka yavuganye nanjye yizanye nyine nanze ko ubwo yabaye cyajya bati urabanza umbwira ahantu uturutse ikosa iryo ni ikosa rikomeye rwose wewe waraye usengera ikintu kiraje ugiye kukirukanga reka yamane kaze neza mugabo nkunda mu rugo iwawe urisanga rwose arinjira turahondaguranwa n'ubundi yanzara yaje ayifite yaje arabyibusha cyarananutse ni uko nyine haje ari uko yagiye ntacyo yongereyeho nawe yagaruka nawe aza n'ubundi nzara imwishe nta n'igihumbi afite hariya ngo yaramaze igihe kingana utagiye hafi nk'umwaka reka dufate umwaka akimara kwinjira yaje avuga iki ntacyo yaje afite amasoni isoni atakureba mu maso ntabwo ntibigira isoni rigaje mu rugo ese Imana yagiye kugushungura ufite ikihe kibazo ko njye nta kibazo mfite nayo nyine bimutera isoni kusiga umugore afite n'umwana bimutera isoni nyine asuhuza umwana ko turaguma dukubitwa na yanzara n'ubu ntacyo yazanye tuguma twicwa na yanzara senga Uwiteka bwira Imana ni Mana rwose inzu y'icyatanu twishyuraga nabuze ubushobozi ariko utaragera aho ngaho abakunzi bazabona icyo bataza kutumerera nabi yakubwiye ko yari yaragiye he yambwiye yuko yabonye ngiye gupfa kana akajya he kujya ngo mu mutara yongeye ngo gukora amatarasi ariko baranamwambura yego ntibamwishyuye nicyo navuze ko ubundi kwicira inzira cyangwa guca mu isezerano si ikintu burya wakora ariko shwi ntugire ikintu uzi ko bavuze icyo ngicyo nibuka ukuntu buriya nanjye nigeze gukunda umukobwa uhamya ko yumva atari ngombwa kumutanga none ajya nakubita iminsi n'iminsi mvuga nti uyu ni uwanjye ariko Imana ikavuga ati rego uriya si uwawe ariko imyaka 2 yose yapfuye ubusa wanjye nyiregere tamabata komana kugeza aho tugeze ku munota wa nyuma Imana bati namara narakubujije urimo urashaka guca mu isezerano rwose nta kintu bizakumarira banya bita nta kintu bizatanga mbivamo da urumva rero umugabo nawe yakubise umwaka wose arimo aravunekera ubusa agarutse asanga inzara yarigeze ntihagiye gukomereza cyane akomeza inzara rwose ariko burizi yuko uziko buri iyo yihangana agakomereza hariya mwari mugeze akihangana uziko uriya mwaka w'imfa busa buriya mwari kuba mugeze kure yaragutindije nubundi nawe yaritindije nawe aragutindije nanjye arankereza data we nta kundi ariko n'ubundi muri umwe hanyuma rero aragaruka mutangira gushakisha nabyo bikanga wari ugeze ahantu uvuga uti Imana iza kugira gutya iti mujye Kigali biza ngo uko tubura cya cyatanu twishyuraga fata amasesho y'iminsi 3 ndashaka kuvuga n'umuntu uri kunyumva niba ufite ikibazo runaka kikuremereye umwanzuro no gusenga kwasijya ko kuregera mwene sitata byakomeye runana fuka mubwira Imana yakurema uti nyamara biranshanze wanyeretse inzira bwira Imana ntibiranyobeye Imana ivugana nanjye avuye yanyu mu masaa 9 numva ijwi rivuye mu mirambizo nari ndyamye cyane ko niryamire kuri shitingi yanjye Imana irambwira iti mwana wanjye iyo amagambo ambwe umugabo wese nahimbamo indirimbo ndetse mbwana uhimbemo indirimbo yarambwiye ngo ndi Imana isetsa abantu ndi Imana igiye mva gusenga ndi Imana igira uhura abantu hanyuma umugabo ahimbyemo indirimbo ivuga ngo dufite Imana yumva gusenga dufite Imana irihura barushye dufite Imana igikiza uburwayi dufite Imana yumva gusenga hanyuma nabugane umbabarire nanjye ndumuhimbyi ako nanya sore indirimbo nahimba nkazira abantu cya korari yego hanyuma mugabo ahimbamo indirimbo amagambo Imana arambwiye irambwira ngo kandi imijambo nibuka neza riri muri Zaburi imbwira ngo njya mpesha amazi abatagira shinge na rugero nibwo ibyo yabimbwiye
bukeye rero itujyana mu nzu y'umudogiteri ananiranywe n'umugabo ibiduteretsemo mu nzu nini irimo amadive irimo amatuwarete ari mu nzu kandi ubwo ari mu cyaro irimo buri kimwe irimo igipangu nkodeshamo abageni ndarya ndanywa Uwiteka arande barambwira ati none uje kudamara reka nkwereke mujyi Kigali kandi nujya Kigali ujya aho wasebeye aho wapfushirije ubukwe muri Gisasa aba rugenda wicare mukuri nari bujye n'ahandi nahe ariko yari yanegetse muri Gisasa irama ngo gende muri Gisasa ko nshaka kuzahagutabarira ndahaguruka nubundi dufata ya shitingi ndayiheka nyishyira umugabo yishyira mu gikapu dupakira n'utwenda twari dufite turanje tuza muri Kigali tuboneza muri Gisasa muza ariho Imana ibohereje muri Gisasa ariko ngo mujyana mwasebeye mu Gisasa aho mwapfushirije ubukwe yamaye nka data yaba ariho mujya ariko Imana nayo ko numva itoroshye atabarongo muhingukira aba ariho muhingukira cyangwa ni amarangamutima yanyu mwagize oya n'Uwiteka wanadutumye ubwo twari kuva muri iyo nzu ihenze reka kandi mutayishyura tutayishyura twicara mu ntebe mujya mubwira mukicara muri dushe imeze urumva reka amafaranga nyarya ndavuga neka ntabwo nari bugende umwaka ntabwo nari bugende ni ngombwa ko ituzamura tuza mu Gisasa dukodesha inzu y'ubuntu unasa kujya mu have ntibyabanje kugorana bitewe n'ukuntu aho hantu hari ameze mutangiye gusubiza reka ntabwo twashaka kuva twavuye ku migeri ubundi twebugende banuze umwe arazaga ati nyamureka mugende turayaravanje mureka agende buriya nuko tugirira ishyari buriya abantu banze kuva ku izima bakitwaza iby'amashyari bakavuga ati ni ishyari bangirira kandi Imana yavuze ni ishyari bangiriye Uwiteka akavuga ati nyamureke cyane ni ishyari abantu zurabazi bimisa afite ishyari turabangiriye mwumva ni ishyari nayo ifite n'icyumba kinini nyobora maho ngaho n'ubundi muri icyo kizu cyiza bavuga bati i Kigali nubwo murashaka kuhaba ku mutima nibwo ibyo ni ishyari nimubonye nangiye kurya no ya kabiri ntirare ngo ngende nibuka niheranye n'Imana hakomana unzirira iki ubu bonye ntangiye gutora kabiri ndi umuntu uratangiye ngo ninsubire Kigali na sebi nari we wajyayo Uwiteka njyantuma abantu bavuye mu rukiga ati mva mbare rimwe nutava hano ndahagukuza ikintu gikomeye ivuze ikintu gikomeye ndavuga ni yewe have ngende hakuye Imana twice duheke shitingi yacu tugende umutware wese yarabyumvaga cyane yavuga ati reka ntaho twava wayumvaga atava ariko byageze nyuma ati yewe aka tujyaho twasebeye nta kundi nyine se ubundi Imana nahandi twajya timujya he murombereze mu Gisasa kandi abantu babamenye ko mwaje kuko mwagiye kera bashaka kuba batakibibuka muzagerageze n'ibishoboka mutange n'itangazo babamenye twaraje duhingukiraho n'ubundi ubukwe bwapfiriye tugikodesha inzu y'Icyatanu ariko se bya byose none ntago mwatwaye twatuntu dukeya bya byose muri iyo nzu mwaje mukuramo ni muri iyo nzu se ko byari byacu kirazira kwiha ikintu kitari cyawe ese kuki mutabisabye oya ntago nabibusabe kubera ko niba byari bifite banyina byo niba ubwo atavuze ati mwakire mugiye mbaye iki kintu gusaba si umuco rega ni ugufata utwawe kwigendera gusaba n'umuco wawe gusebye urumurokore ni Imana ubishebeje cyane umpamatera ngose ngo nase naryamaga kuri shitingi hatarimo icyuma gifite matera kimeze neza hako ntago nari mbyemerewe Joseph yavuze ijambo ko ngo data bojamaye ibyo byose ariko wowe ntago yakumpaye nanjye sinemerewe biri muri iyo nzu nari papa kankimama kubyanjye nyine ubwo twarinjiye muri two nakoreshaga ibyombo byabo mbirebaya koresha ibyanjye nazanye ariko karyama ahantu heza nkaryama kuri ya shitingi heza se nkuye dukoreko oya ya shitingi yanjye nayo nari mfite ndimo ndavuga mukira aho ngaho muri iyo nzu nziza ntago naryama ku buri batampaye dukoreko uyu mwana twarabanaga ntago naryama ku buri batampaye ubwo narimenyaga ariko by'ubura abantu babona bakabona mubahana ariko wansura akicara mu ntebe ati kandi mukuri ari Uwiteka ashatse kugira tube tuhicaye twakora umurimo ukomeye ko ari umurangi nibuka ko dusa nkaho twasenyeye arakizwa twakora umurimo ukomeye Imana tubwira ati none nicyo nashakaga subira mu Kigali tuzi Kigali turivuga rero ase ku Imana itabakiremo byibura n'akantu kinuza kinyoroshye kibemera mu ryame ni kuri w'icyo kimatora imyaka yagenwe itararangira bundi ari imyaka yagenwe rero umuntu wibwira ko ikibazo cyahita cyihutishwa ngo kize vuba urafatafatwa ni nka bya bintu n'ubundi tukaze tuvuga kuri Nebukadineza mushaka kwibaza kuki Nebukadineza byibura Imana itamworoherezaga byibura ngo anataharege ku gafiriti ko arakamenyereye yongera asubire mu ishyamba
reka imyaka 7 yari yagenwe nyine agomba kubanza ikarangira nyagomba kurangira nanjye imyaka rero ateguye Imana yashaka igomba kurangira nyine nuko mama murahaje rero mugeze mu Gisasa i Kigali mu Gisasa ziratunanira baduha piriyave icyatanu 1500 igira bananije ninda ikurikira Samuel hanyuma icyatanu kibuze baduha piriyave yo gusohoka ndabyibuka nasenze Imana ndi mu ishyamba ngira Imana ndabwira Imana kubanza muri Gisasa se urujye barasoresha itingi bahite hanze kariyo bari bute Witeka arambwira ati ntabwo bari bute shitingi hanze kuko nkujyanye mu nzu y'ibihumbi 7 nabuze icyatanu hashyama ya 7 hanyuma umudamu umwe twize twasengera yarari ibyumba yiga mu Yerika aravuga ati se umeze mute turaho tinoreje 14 ati mwirwaneho rero 14 yari amezi 2 wibeshye ugakora vuga kabiri ni wakubona mbwira umugabo nereka mbwira amafaranga afite turayishura rimwe ni niba Imana ibona ko dushaka inzi kaduha amafaranga yuzuye kandi inzari ya 7 yo kwishyura yabahe yose twipfire yego ayishyura yose ubundi twigira muri yanzu ubwo ndirakura ndashaka kuvuga kwizera umwana w'umuntu karikosa umuntu umwe nasengeraga arambwira ati masamu nuzugira ukosha kuko yabonaga ko nta n'ubushobozi ati nge nzaguha imyenda mbura icyumweru kimwe wongeye kubagwa ko mbagwa numva yabwiye undi muntu arabanga ngo usura namuha imyenda ngo nayo namuhango cyane ko ngo nkurase yabyara n'umwana mwisuriye ngo mva ngo nta myenda y'umwana wanjye namuhango ahubwo kazaseba ureka nigeze ndetse cyo kazagera kubyara gafite kandi baramwizeye yambwira iryo jambo rirambabaza naraye mu ishyamba ninda nkuru cyane ndara mu mukoki nihishamo myo navana wite ntabwo ndi bukuva imbere none ambwira icyo njyana kubyara nagiye kubyara Samuel nta kintu mfite n'umugene muri Kigali ntabwo ndi buve hano umugabo ararahiga umuhanda sinambwe niyo nagiye atazi wagiye yindara mu mukoki bigeze saa 9 z'ijoro witeka numvijwe rava ngo Dofira navuga ni Karama gusohoka muri iryo buye tuvugana numvijwe rimwe rambwira ariko ntareba ijwi rya ryo Mana bangu n'uwiteka Imana yawe ejo mu gitondo usinye 150 uzajye gukosha nariko wawe witeka warasetse 150 naburaye ntaveze kwa data ngira kwa mama ngira kwa musaza wanje ntavehe kubarakore bansebye umugabo wanje tibimbesha mbwira ibyo uzasohora ndambe kumva ibintu utazasohora ni wowe mbwira ibintu ushoboye nibase mbwira ngo urama 2 tibyigisurubeti ariko akakombwira ryita ntako bibi nabyo ntaho byava ubuse abana wa mwana wanje wamenye ntiyikubye ntinzara ni none nanjye ndimo ndapfa ndayura ngira cyita ibyo nta nibyo nemeye ejo birambira ngo byemere nduwiteka saa 3 zitabura n'umunota nzaba nzanye amafaranga apo abaganire kanagereze nta no kurankoza mu gitondo naratashye nzabahangayitse batazi yondi umugabo warahaguruka aragenda akaba ari umuntu igize hanura bita Manzi umujyi wa Kigali arahiga mu muti baramubwira ngo uzajyanze mu Bwongereza arahiga avuga ati ninjyayo nzamuyiryita kumbi Manzi yaraje ahamagara umugabo Samati nsanga mu mujyi amubarira igitano ritavaho n'igice gifunze none ubwo nagiye mu nzu nahwereye nzana ni yose niyoroshe nibo ndaruka amazi numva ngiye gupfa nipfutse umugabo araza noneho apfundura umubanda w'amafaranga akajya njye hejuru akanaga hejuru yanjye ubwo ngena umva sinumva n'uwinjiye akajya ajugunya hejuru yanjye nibakoze ibyo n'ibyo bari kujugunya tima amasanga yawe byiwara mugiye gupfa ntabwo numva n'uwinjiye ati ntabwo ujya gupfa nti kandi barajugunya amafaranga numva ibintu biba birangwaho ariko umugabo uri muranyinisha uri murafata ibibabi ukabina urabona ngiye koko ntakugeze kuri ntesho gufata n'ibibabi none ukaza kubinjugunyaho sinzi ukuntu nego yanyije kandi nari nahwereye neguka sinzi ukuntu nego yanyije ubona utuntu dutukura umva nabadutse numva imbaraga nazikuye niba mitanya kuba ndayabarana numva hamwe ndayisasira ndayiyorosa ubukire Imana ushimye kuba amafaranga gukosha ndagenda ndakosha witeka arambwira ati burya Brazil hari ikintu gitera Imana gukora buriya umuntu kuvuga akibwira ko yakurangije ariko Imana iketse ifata rya jambo avuze kavuga iti reka nze ndikorereho nerekane ko umwana wanjye namuhamagaye yakoreye kuri iryo jambo kumva yuko rero nzaseba ikoresha n'uwo mubyeyi nanone w'ibyumba duhaye amafaranga aravuga ati Samu bite ni byiza atunegereze ku wa 5 nzazi wawe kandi nzaza nikoreye ajya kwamba navazanye ivarisi yuzuye imyenda kandi narakosheje amenaho umwana wanjye mva kubyana ashinjagira Imana amwe ngo uzata mu modoka imeze neza yijimye
avuga ntego ko nimbanze mbonera tagisi vatiri ubundi hari abantu twemera dutinze nimbanze mbonera iyo modoka yishimye zavaye hanyuma umuntu twasengeye dusaba ko batinje kubacyura dushyira muri ya modoka iparika mu Gisasa mbega bari bazi ko ndi busebe nkanyura ameze neza rero ndashaka kubwira umuntu nyumva hari igihe ushobora guhura n'ikibazo abantu bakumva ko uri busebe bitegereje ngo barebe ubuzima uri bubemo uri bwandagare ariko nyamaze Uwiteka we cya kintu akagihinduramo icyoroshye bari bazi kuri bwandagare uri busebe reka tujye kure uburyo avuza induru cyane ko ijambo ryamwe ngo hari kurira kwarara umuntu nijoro ariko mu gitondo kare igihe abashinyaguzi bataraza gushungera impundu zikavuga none bakaza impundu zavuze buryo Uwiteka nabyo ajya bikora abari bazi ko Teofilandi busebe bayo banamvuye mu modoka umwana wanjye mutereye mu mwana mwiza Keve mwana w'umuhungu mwiza cyane Uwiteka amati nzaguha umwana umubonye mwifuza abari bazi ko ndi bubyara umwana mubi Uwiteka ni mwiza nukuri avamo umwana mwiza twiguma muri bwa buzima bwacu cyo kora icyo gihe twaguze akamatera k'ibihumbi 20 ntabwo twagakwirwa twarabyiganaga uko twese twishyura inzu twishyura amadene turakosha amafaranga aradushirana twigura ko kamatera turangije niko twiryamiraga kuko ntabwo twagakwirwa mugabo naramubyigaga kiyarangana amaguru akashyira hasi cyangwa umutwe ntabwo byandebwa ko nyine ko yaryame n'uruhinja hanyuma muri iyo nzu tubura ubushobozi by'amafaranga arabura abuze umuntu atubwira ati mfite inzu y'ubuntu umuntu arabitubwira akatarabitubwira imvura araguyikongoboka muri iri shyamba rya ruguru yinjira muri yanzu nakakamatera kajyana n'utwendera tujyana none sigara yambaye ubusa kweri imvura araguyitobora mu gikuta byose irabisohokana natwe iraturerembesha mu kirere mbega n'Uwiteka wanabaye nefire muri supanete n'umwana biragenda byose none tubara hepfo na ruguru dusane turagenda utuntu twose turagenda umuntu arambwira rero umunyamasengesho ati mfite inzu y'ubuntu yari inzu itagira idirishya y'ibirongorerwa ku gishanga imibu umuyaga byiberaga muri iyo nzu ubwo nasanze baragize indiri abantu nyama bagera batumva turakundura twigira muri yatsu mbega ugakinga wose upata ibaza idirishya nirikinze shiraga mbose upata umuyaga wose senga iseshara ko bana ngo mana niba ndi muri ubuzima mwana wanjye ntazarwara umusonga wiyimbe kandi ikindi na supane twe tunafite usibye ngewe abana njye nawe bari bafite ndavuga ni mana ntaryo umwana azarwara malariya kubwiye imibibaryo ndagusabye uzandengere ko Uwiteka arabikoze twabemo hafi umwaka n'igice nta mwana wanjye urwaye n'igicurane aho niho naje kubonera Imana ariko hagati aho ntarayibona naje kwicwa n'inzara bikomeye gusezera Uwiteka noneho byeruye ariko se utaragera aho ngaho ku bantu bagize amahirwe yo gukurikira igice cya mbere cy'ubuhamya ari kumwe n'umugabo uyu munsi ntabwo muri kumwe tuzacisha igice cya gatatu nawe arimo tubwira uko byari byifashe n'ukuntu yafashe gahunda yo kugenda ko nabonye ari umugabo w'umusirimu kandi n'abandi dukurikiye nabo babona ari umugabo w'umusirimu ibyo bintu yabashaka kubyihanganira cyangwa nabo nyine hari ukuntu yajyaga yiyaranja ku ruhande ku buryo nta muntu wamucishamo ijisho reka da iri kwirangisha ikisi nawe uraga umuntu w'umusirimu Uwiteka kugukesha bundi agasura umuntu afite n'akumwami Uwiteka uvuga uti akira agasura we ko kunyuzamo ijisho wajya utambuka ate kuri umuntu banza ati ameze imvugo zigiye ngo niyikoraho nta muntu banza kandi shaho icyo gihe rero mbyita ko Uwiteka yakaranza apfundikiye ntago ari nka cyagena indwaye imvunja burya igena indwaye imvunja ndi mu ngurube Uwiteka yarapfunduye naranukiye bose ariko icyo gihe bwo yagekagaho kuko najyaga no mwivuga butubwa ameze neza nta kibazo agatambuka mu ikote rye atambuka akabwira ati abantu barakizi kandi tuba mu nzu y'ikirongorerwa itagira indirishya urugirwa rwari kibata Uwiteka rero ashoboye byose hanyuma inzara iratwica ndibuka twamaze iminsi 3 nta biryo tuvuga turabizi ngiye gusezera Imana fata urupapuro njya ku musozi wa Masizi njyana n'undi mwana w'umukobwa witwa Garuwize ndavuga ni numva wite ntekereje nsanga igihe niciwe n'inzara nta biryo usama ntirarurabeho ndandikira kabwo nandi bambyandika ni ku muryango w'Imana data ishobo byose mu gihugu cy'ijuru ntindagusezeye ibiryo wari kuzamuzabyirire ntugurashonje nawe nti kuko niba utabimpaye urabishonje nawe wowe twari ku mateka gatsindwa bw'Imana nabintere wayivuga neza we yagiriye neza ngaho yivuga neza ndayisezerana urabeho manuka nikubita ngeze mu rugo nabwo ndaburara kandi nayisezeye yakwihorera
niwe witeka ajya ihora umuntu akivovota uku kwivovota kwacu imbere y'umwami ntacyo kumaze urivovota wijugunya urasanga ari imana urayibwira nabi uyivovotere bandi baraha icyubahiro umva nta nubwo icyubahiro cyayo izagisha nta n'uwo izagiha umva uyu munsi urimo urataka ejo hari uri kuvuga ngo shima mwami wangaburiye ubwo uri kwivovota ko umuntu uri kunyumva ntaba biretse ahubwo ni ukuri yegera imana bundi bushyashya rero uwiteka imana naraburaye ubwo hanyuma bukeye bwaho umuntu njya kumusura ifu y'ubugari ndabyibuka ntacyo kwitekesha gihari ngeze mu rugo numva undi arakomanza azanye y'ubugari nawozanye ikiro tuvuga ariko kuko nta n'ubutabazi nenda kubona uyu yagirere ko akazana ibishyimbo ubuse ko bose bazanye ubugari ndabugirana nafashe isafuriya urumva yereka guteka kandi kuko abana bo bendaga gupfa bona nabonaga nkabona ibibazo bararangiye ko ndabyibuka umwana wanjye yigeze yajya mu rugo rw'umuntu kandi dusengana akoze mu biryo by'umwana waramukubita intoki numva umwana arize witwa Keve ndabazana umwana wanjye abaye kingwa numva bose muri cyatubaga ibiryo byacu kubera iki narababaye none ibyo navuga ngo kusezera ndabihindura njya mu cyumba aho ibiryo naterekaga nk'utwo kuri navuga ntuwiteka imana reka nkubwize ukuri nisirava mu mahembe ya mama nkavamo nta mahembe ya mama ngo ndagukurikiye nutama ibiryo shana umenye ko nyasubiramo uko kwivovotera ntacyo kumaze ku mana irakwihorera none mfata imbonye n'ubundi ntacyo bitanze mfata ya safuriya iheruka guteka kanene nitetse agatoki ndayoza akujya mbe nayo mazi naratogosheje kujya humuremo utuvuta tuyarisha bwa bugari ngira uwiteka musaza w'icyo gihe yari ahari ngira uwiteka n'abantu wite abana banjye baranye ufite ibibazo nubana naho kwandi ubugari n'amazi beshye bani saza wanjye abayica ati ndashaka bitatu muri uru rugo ngo ati ngiye wanjye birakaze atubura ama bitatu ndagwa bitatu nivayo ruki araza ati ngiye ry'amazi ntabwo ry'amazi n'ubugari ariko ndavana mbonye bitatu ariko abashikuzi muri isi babaho nka uteturuka atera intebe ku muryango njye se ndakubwira umugore nguki ati ntabwo mva ndahava mbonye bitatu ndavuga nawe uyu musaza wanjye nawe arimo arangiriza ariko sinshaka kuvuga nabereka mwihorere turicara bigeze nka saa 11 umuntu ahamagara umugabo wanjye aramubwira ati uri hehe ndi mu rugo ndaje unsengere niye baba Morodekayi hatagira umurukuru ugira muri urugo ntabusande gupfa badahari ntago n'umurokore simpanura ariko hamwe nshaka no kubwira abantu n'ukuri abantu bahanuzi babika impano zabo kandi bazikoresha uko zagitegetswe kuko kiragiye nari umuhanuzi nawe nakoresha impano yanjye nkarya ariko n'ukuri mureke abahanuzi twisubireho tujye tuvuga imana ivuze kandi twe gukoresha impano z'Imana mu nyungu zacu ngo mpa bitanu njya kugusengera kanyara kandi ukayashyira mu nda mpicemo imana niko yanegetse ibyo bintu tuzabihanirwa umuntu uri kunyumva wese ukora icyo kintu azajyanirwa kuko impano twaherewe ubuntu tugomba gutangira ubundi niba ushaka ko ngusengera ufite angahe oya waherewe ubuntu sengera abantu b'Imana Imana nizakugururira kuko ngo bakora batyo ingorano zabo barazibonye bamaze kuzibona ubundi icyambere izere witeka ukoresha impano kwiri Imana nayo izakugirira neza hanyuma umugabo arambwira ati ubu tuvuga ntaje umuntu umusengere uramuzi te nawe nzi nibyo ugiye kumuruka aho ubugari umaze kurya n'amazi we yujuje inda ndakuraye ntago umusengera muri urugo simenye ko ari igisubizo ndi kwiruka umugabo ati mva niba wagugwa wenyine njye ntago ndagwa umuntu aramuhamagara ati ngeze hano ku muhanda hari umwana w'umusore bita Geoffrey ndanamushimiye niba ari no kumbona ndamushimiye cyane kuko nukuri hano dukuye ni kure Uwiteka mukoresheje hanyuma Geoffrey ntago yaje gutyo yaje yikoreye bihagije umufuka w'umuceri nubwo umugabo ajya ku muhanda azana akabido k'ubutaje akararitse atya ntabwo se ndebera musaza ntago ndi kurota turota ikize ni ubwo rubuto cyangwa n'amazi Morodekayi azanye kumbeye hati n'ubuto ntanze Uwiteka agiye gusubiza ntincona wanze ndi mu ndozi ati nturi mu ndozi ati ntago nicana nkubwa ko nca bitatu Morodekayi agatereka imana njya asubira mbona azanye umufuka w'umuceri nabaho mu mateka yanjye bo ninje umufuka w'umuceri mu nzu araza uterekaho ne umufuka w'umuceri Uwiteka ubanza agiye kugabura kandi nivumbe ku Mana asubirayo azana ibiro 40 by'ibirayi none biza biteruwe no umusore na fiancé we umva Brezi niba narigeze guhanura tofra nkavuga ngo ndahanuye n'uwo munsi baba we
ninjije bya biryo mbanza kubishyira mu nzu atajya byibuza n'inyoni nsanga ibikozeho mbanza kugira ngo mbitepa mu nzu mbigarama hejuru ndavuga ntiwiteka wishe umwaka koko ntigenda wishe umwaka nubwo nagusezeye ndagarutse natera ruya zingana n'ibirayi bari bazanye mfata kimwe ntera haleluya mfasha hasi ntondo kindi kirayi ntera haleluya zingana n'ibyo birayi bari bazanye ibirayi ibiro 40 natera zingana nabyo ntibuka ariko naraziteye mfata ikirayi kirayi byari byakini nibwo nanimbibonye mfata ikirayi kirayi ntera haleluya mfata ikirayi Neo, hatiri ko se mama sabe none abasaza. Natara nyinshi bwo kandi negamiye umufuka muceri. Akanda ko butona gatereza. Ivuga rero nshira none avuga rero batiri mu mureke burabanziye gusara. Nshoje ndaza nibwo mu mateka numva nahanuye. Manuye uwo umukozi Imana Geoffrey arafashwa tubuna ubuhanuza kura mufuka kuramo ibihumbi 10. Yebaba we none umvise. Ndaje gukanagira ntige wamere wasiwe nekaza nkwereke ibihumbi 10 mbicanyira ntumva witeka aracyavuga rega ndavuga tumva buratse atakira n'icumi ry'ibishimure nabyo bajya nawe witeka aracyavuga we murogo yane nawe nyashyira hano ntuwiteka aracyavuga ndavuga Imana irankoresha aravuga tumva arambarara hasi aryamana imwikota kura muri arasi ararambarara arambwira tumva atakira ibihumbi 10 byo gura inyama nanone cyaro kuri nyamurye nari maze igihe sengera inyama nirwa ku muzovani wa manyama nkarya wa mana kuko nzishaka arabwa ati ibyo bihumbi 10 gura inyama byose nakoze mbibira bine neza nzigura inyama zose ni maraka urakora n'igiceri kuri ibihumbi 10 ugura inyama ibiro bine mbanze nzirye zikaranze nzige zitogosheje n'isosi nyimeneho wibeshye yarajyagura ibiro bine arabizana mozi sose nkajya nyimena ndi mu biranje nawe urya inyama we nige mero cya kunyama n'umuranje nkawe imena ni bana abantu mwigira hino nawanya mbamena hisose nimva nindi muyirye n'umuyeteka yagabuye n'umubiri wanyu humurira inyama mva murya inyama Imana bigabuye ircyo anyuma Geoffrey arataha Imana ikoze igitangaza mba ntangiye kurya hanyuma nerekeza muri ADPR Gihorwe ngezeyo ndabwiriza Imana ivugana nanjye mwiteramwe ngo barashaka kwicira ariko utarwaje ndavuga ibyo bivuga iki se kubinyicira ntarwaje hanyuma bafata umwana wanjye Keve bamuhambira mu mufuka batamimetero 9 z'icyobo uburyo byambereye ikintu gikomeye cyane urya n'umuntu arabyakira nari musigiye umuntu ngiye ahantu gucaginga ko icyo kizu nta muro wabagamo yego ngarutse sinaciye inzira hirya nacaga pimenya njya mu rugo hari icyobo gihari kiri gucukurwa numva umwana wanjye ari kurira muri cya cyobo hasi si mbaza abana bakurya nti se umwana wanjye mumuhuye cyateregare muri icyo cyobo mara kumenya ubwo mfite inda mpagaze hejuru y'icyobo ndi gutetera imvura irimo iragwa icyobo kiri gufata amazi nanjye ubwo nabuze n'ibyo mvuga ndahagaze sinibivuze ndi umuntu anyumve nsejeje vuga ngo mana hoshe no mvura kugira ngo mvuze induru nyemero hoshe no mvura ariko ubwo nanjye sinari ndi umuntu ntemeze nk'igisenzageri hanyuma Uwiteka Imana ahosha imvura mvuze induru umugabo w'inyaragutabana waje winjiramo hasi akura mu mwana wanjye gusa tujya tubona Imana kandi tukayibona mu buryo butangaje nta nubwo yakobotse ntiyanavunitse nta n'icyo umwana wanjye yabaye yavuye muri cya cyo muri muzima akorambye ngo barashaka kwicira utarwaje ngo ariko ngiye Uwiteka nzitamura ku musozi utuyeho hanyuma ni umuntu nyine wamushyize mu mufuka atamo hanyuma umwana wanjye bamuvanamo ari muzima aravuga batajya kumupimisha ni mu mpane byanjye umwana wagwa muri iki cyobo akaba ari muzima atanakomeretse ntimumpereze ibyanjye rero nashaka kubwira abantu bari kunyumva ko marayika arinda cyane kandi Imana yacize kurinda Imana twizeye ntago ari Imana y'inyanege nkeya ni Imana y'imbaraga nyinshi ni Imana y'ubutwari ni Imana y'ubushobozi ni Imana ibasha kukurebera aho utareba ni Imana ibasha kumenya icyo uzaba ariko muri icyo gihe nabaga ndi kwijambo rivuga ari muri Yesaya 5:57 vuga ngo kumwami Imana izantabara nubwo ndiho muri ubu buzima cyo gituma ntazamwara nubwo ndi muri iyi nzi dakinze ariko maso yanjye agomba gukomera nkamera nkaho rutare ko nzi ko ntazakorwa n'isoni nzineza ko nakoreye Imana kandi nzineza ko andi nteri igomba kungezamo nzineza ko ntakorwa n'isoni icyo gihe niyambaraga akajipo kamwe kabare ko njya mwivuga butumwa gasengana
bukeye Imana ivuga nanjye namwe ngo nduwiteka nkuhaye imyambaro nkibaza se Imana izampa imyambaro yewe gihe nahereye nubwo nzaba mbibona uwo musore ngo ni Geoffrey yaranyiteje avuga ati abakozi Imana bakeneye kwambara ajyana umugabo arabanza namugura gwera ku isogisi kugera ku ngofero aramwambika arangije nanjye ngurira ibitenge imiguru 2 n'ikanzu aravuga ati nawambara nubwo nize kwambara ndavuga ni burya Tofira ndaberwa burya sibyo kuba nambaye akajipo ntiburya ndi umudamu berewe ntiburya ndaberwa rwose hanyuma niko kuza kubyara no mwana Rugwiro naravuga ngo yaje nk'igisubizo kuko nageze mu bitaro abantu barabinyishyurira baza kumfata n'imodoka wa musore yo kabyara Geoffrey no wankoshereje ndamushima kandi nukuri Imana yakoze kumukoresha hanyuma bamvana mu bitaro mva mu bitaro ndazagura n'ibyo kurya byanyondoye narariye bihagije ndanywa ariko Uwiteka arambwira ati nukuri ati nshikaje kugushyira muri rindi shuri rimwe ndavuga nako Mana wirindi shuri zacyamo niriye ariko ngiye kurota mbona ngo ndahana mu mutaka narifite nubwo byemeze gutya nafite groupe nini cyane nayoboraga iwanje muri icyo kizu twiberamo hanyuma muri iyo minsi nibwo matera nararagaho yibwe ribwa ku kamatora karibwa none nsigana ndyama ku mukeka w'abanyamasengesho uyu bajya bawuvaho nanjye nkawuryama ariko mbyibiramo to noroheje ubuzima yari inzu y'amatafari urabona kuna amatafari ahiye barashashemo hasi waryamaga kuri ayo matafari nyine reba amatafari uryamye amaso avuye kubagwa ku matafari uryamye no ku mukeka ku matafari akanyica mu gikomere bikanyica ariko Uwiteka Imana ashobora byose mbona ngo ndi muri uwo mutaka ariko mbona abantu ngo bose bamvuyeho bashize muri uwo mutaka baragenda bamaze kugenda mbwira umuntu ndamurotorera yitware mu ndamuganirimo narose abantu bamvaho aravuga ati nyamaze nyine ubwo bazakuvaho ati nkuko wabibonye n'abasubi groupe yanjye yasenyuka ati yasenyuka cyane abantu bakakuvaho ati ubwo bagukunze kubera Uwiteka atariko ishuri nirigera bazakuvaho ndavuga ati nago byashoboka hanyuma biciyeho numva ijwi rambwira ngo Tofira winje mwigeragezwa ngo ari kuhamye kubera yuko ndi kumwe nawe mbona umuntu anzirikiye muri toilette anzirika amaboko ashira inyuma ngo mbura muri toilette cagase ndi mu mabyi nkundavuga numva ijwi rambwira ngo hamya kuko ibyo bona ntabyo ngo hamye wamenye nkundavuga ngo hana hahora hankuye mvuga hano heshi Imana yankuye mvuga hano heshi Imana yankuye ngo mbona mvuye muri cyacobo ngo mvuyemo ngo ngiye hakurya ngo mura cyacobo kiracyarangaye ngo ndangije mpita mvuga ngo mu izina rya Yesu Imana nawe ifite imbaraga n'ubutware ngo icyo cyobo n'igisibame mbona toilette irasibamye mbona umuntu w'umugabo araje namwe ngo uransinze ngo none cyo ngiye kukujyanamo ntago nsina ngo yihakana Imana angera imbere y'inzoka brezi nini cyane nabona ngo imeze nk'aho ifite imyutso undavuga ngo ubuye karurasa munavuga ngo ngo ubwo ngo ngaho wanzoka wankanga ngo twahawe ubutware n'ubushobozi bwo gukanagira inzoka ndetse na scorpion ndavuga ngo uhereye nonaha Apollo niwe mvira mu nzira ntambuke inzoka nkubita inkuba rirasohoka n'ubujirambya ngo humura uri kumwe n'Uwiteka noneho ngo wamugabana njyambya ngo uransinze ngo reka nkujyana ahandi anje ni mande y'imbwa nyinshi cyane imbwa ngo nkazirukana nkabona imbwa nizishaka kugenda nkirukana imbwa nkabona imbwa nizishaka kugenda imbwa nkazirukana nkabona zishaka kugenda ariko ngo numvijwe urambwiye ngo yewe ngo komera ngo kandi ngo ugire guhamya akakanya ngo uko nkwegere ndi kumwe nawe ndangije navuga ngo Uwiteka wabumbye iminwa y'intare niko ni iminwa yizimbwa nshaka kwibumba none ha izina rya Yesu iminwa y'imbwa irabumba ariko imbwa imwe yanga kubumba umuntu nakangutse kintonomera ibyo rero niko nabinyuzemo n'ubundi haciyeho iminsi mikeya n'ubundi bwa buzima bw'inzara buranga buradukubita budukubise umugabo wanjye ati nabonye akazi ku Gisenyi ati be ngombwa rero ko nkajya mu bwo bahi ese ako kazi kazamara igihe cyati ntacyo nziri ko ngiye mu kazi bwo nyine Kigali wikoce tubwo sinziri bo zanampemba murode kazinga ibyo acaho cyakizuba baransoye bampaye umunsi umwe muri cyakizu nta giceri n'umugabo nibwo akigenda nawe nta n'igiceri mfata inzira ndibuka nagiye mu ishyamba mbwira umusaza wanjye nurabizi ntisenjo narasenga nirihe bura mu buzima umusaza wanjye turabizi iryo gusenga mpenye ryo ntabyo ndasenga ati ngiye gushinga amaguru amaboko ajye hejuru atasigaye mbwira Imana iguha inzu
ndavuga niye ibyo session nta nubwo ari nabaho ntugugiye gutanga amaguru hejuru ati hanyuma dushaje gusenga naramanutse ingingo umunini wa inzu yo kubamo mfite groupe bamwishingikiriza ku abantu dufite umwuka uhume mu mazuru muramye mwikiningira abantu ubwo mwiningira Uwiteka kuko Brazil ningi abantu nzi ko bari mu nkodeshereza inzu kubw'ibyo bimbayeho numva ko groupe mbere perezida nyagarara imbere amasezerano benshi yasohoye numvaga ko nta muntu uri bunte bari mu nkodeshereza inzu 10,000 cyane ko nta mu gisasa niya 5 urayibona n'icumi ukayibona ariko ugasana agashambrete katagira na sima n'umuriro ndavuga none bakira mu kicumi katagira sima n'umuriro ntacyo ndakajyamo ariko ubuzima bwisunike umva bose bamvuye iki bakimenya yuko nasohotse nta nuwambwiye ngo muraho umwe caunda mu bantu 40 sinijya mbona numwe ndavuga ni Imana nyagasani mpamagara umuntu umwe nari nizeye ndamuhamagara ndamubwani nawe n'ikibazo nenzi ko ataburi 10,000 arambye ati ni kuri tuvugana nta nata ndavuga ni sasa Imana ishakishirezo nkiga ngenyine rero umuntu uri kunyumva wivuga ngo umuntu ngabantu bamvuyeho ngabantu baranyanga ngo no ahubwo Imana ashaka igishuri ryawe wenyine pana kwigana nabandi ngabubone bagufata buriya gihe uhura n'ikigeragezo ukabona ba Brazil bagufasha amaboko muri kujyana gusenga turi kwingingira tofira ngibane mutabare hari n'ishuri wigu urumwe wajya no mu gikundi cy'abantu ikakugitigira vuba se wenyine niga ndavuga ni Imana noneho uburashaka ko niga ngenyine ni njya gusaba inzu umuntu yaranconaguje we arambye ati umuntu usenga uje gusaba inzu y'icyumba itagira idirisha utazarahumeka umwuka wo hanze uje gusaba inzu ufite groupe ingana kuriya ndavuga ni none bigenda bite ngo se bagukodeshereza ndavuga nariko nkubwira Uwiteka atandengero n'abarabandengera ni nyine iryo shuri mbwira ibyo ushaka ariko mpinzu nushaka umbwira ngo shinga umutwe kurama inzu ntabwo mva avuga ngo hagenda ifata ngari kuzibeshya usengeramo muri anzu zambura ibyo nabyo n'ubu nta groupe nyigira uzabireke hanyuma cyakigeragezo koko bese avuga ngo umugabo yarantaye ninangira kwiga ariko akubone nshyirwa mu mabyi bundi mabyi n'umwanda nyine murokora utabwa n'umugabo basenga ntabwo yigize asenga ubwo umugabo yaramushkunye nyine ntabwo yigize asenga aramushkunye none se umuntu usenga ntabenya namakuru yuko ari butabwa n'umugabo reka ariko ura muntu ntanasenga barampahana barokore nasenge bare bagenda bamvuga ariko kujya muri ya toilette hanyuma ibigeragezo birankubita abana barasonza namese imyenda najya kwanika ku rugo rw'umuntu ati ntago hano bahanika nkamese imyenda nkayikora nkajyana mu ishyamba aho ndi busengere nkayanika yakuma nkayigarura baranze ko nanika mbaho muri ubwo buzima ntunzwe n'igikoma cy'imyumbati akaba ari cyo mpabana gina nkikopesha mbaye mu nkope Imana zishyurira habongere nk'ubuna kamgatakira kanusu nyine kajyane n'urwo yikopesha nkagacunga igihe bazakanywera nkavuga ni Imana kuri Brazil mfite abana beza kandi batunzwe n'igikoma cy'imyumbati nkavuga ni Imana iki gikoma subona kabandi bonywa sosoma ntimva kibaho bw'amatanido nido kuko nabandi ninguri kiri gikoma simbona isukari hakubira igikoma cy'imyumbati kibamo umunyu kinabone bari bumve kakunyu ntago bari buri nkajya mwe n'urwo ruhinja rwanjye narwo nkajya nkaha ntimunywesha Uwiteka yabahaye bagangwa ni Uwiteka nurame ntikibe kigira intungamubiri bana bajye baratoha banganya gutyo barabyibuha Ndinginga Imana none mbonera Imana irandambiye ntuwite ntubwo ndambiye rero nari ndaje nkurambire mu gitondo uzajya mbona ku musozi saa 11 nimugana nucurika amaso umboneyo ntubwo nuko bigiye kugenda nshaka igiti gifite ibiti bitatu ndavuga ntubwo ubutatu butagatifu nzahava natawawe mu gitondo nkayicara nkamera ntiwambonye nahageze hashira isaha nkataha nimugoroba saa 11 zasanga garuka nkabanice kuri cya giti bikora ukwezi n'igice Mana njye ibona ndayirambiye ndasenga reka reka sinshaka ubuzima ndasenga sinshaka ubuzima noneho Brazil agashya kagiye kumbaho abana banyenza bishe bajya kwiba igitoki kandi utuntu dutonya hari kuntu batera ibitoki imibyane migufi igitoki kikanana bazi none kamwe karagera karahagarara kakajya gakobara mu mvura nyinshi ndi ku musozi ndimo nsenga ninginga Imana mu mvura nyinshi umwana agena akobora igitoki agahereza gatonya karango ni kefi samwe nagakobora agahereza ka kefi mu mvura agakora agahereza ka kefi nje sanga inteko yabaremeyeho bana banje bibye ndavuga ati Mana none we urunda rukizwa n'iki abana banje bibye poyo ndavuga nako nurabibona
nita ninjira mu nzu vuba ntumva ari wa mwami we ntabwo ari njye nsebye ni wowe ngaho genda uruburane kiravuba dore bakwiteguye ntibungendagera ntunguke ngo abana banjye bibye umukozi w'Imana njya kwaka akazi nagiye kwaka ikiyeda bishobeye ndakora ngo icyumweru abana banjye batunzwe n'iyo myumbati bagiye guhemba abandi barahemba barambwira ngayanjye ntibayazanye mburiramo nagiye gukora ikiyede ndabwira se nagiye gukora ikiyede hari amaboko nayaremaje sinjya kwaka ibiraka byo guhinga n'isuka bakabinyima ngo sinkwere guhinga none abana banjye bagiye bajya kwiba ndakurahiye rero ntububwo bigenze bityo igeno cyo kuruburana nutarubana hama mu nzu hano babajyana babakoreho inteko umugabo wo muri urwo rugo umugore niwe wabafasha barasha ati niko madame abawe bakuze bibye bangije bingana iki uba abana bibye cyabangije bari bangije ibintu reka abana vuba vuba turana ubwana kuntu umeze ni imbeho nta myenda bagira imbeho yabakubise muri ya nzu mbamo n'ubundi amazi ajyamo imbere ava mu ishyamba ajyamo imbeho yabakubise n'ubundi burabutiyerosha ati reka abana bagende njye mbona ubwana bwanjye musanga mu nzu nibwo nahise mfata icyemezo cyo gusenga iminsi 7 ndavuga ni witeka ngiye gusenga iminsi 7 nsaba ibyo kurya ntubu niyo katejeho ndasenga ndibuka umugore umwe yaransera amwe ngako musami ngo waradusenge turasubizwa ngura dusengera ibisubizo biraza ariko wowe ngo niki kikomeza nk'umuhanuzi ufite rero mwabantu mwe ntago muzabura abantu babaca intege ntuzabona no kubwira ko ibyo ukora atari byo ntuzabona no kubwira ko wasaze wayobye iyo magambo yose uzayacamo ariko hahirwa umuntu wihanganye akangana bimugerageza kuko namara kwemerwa zambikwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana asezeranyije nge nawe nabandi mwese abo Uwiteka Imana yaremye ubundi yabageneye ikamba bose ariko uwihanganye we iryo kamba zaribona nuvuga ngo rero iyo wihanganye bashaka kwambara ikamba ry'ubugingo ako kanya yambwiye amagambo ariko ancinege ariko ndihangara afa ndi buyasoze ntabwo nayareka nyashoje nibwo Uwiteka avugana nanjye arambwira ati mwana wanjye nzaguha ibiryo humura ndavuga ni Imana uretse kumbwira ko uzama ibiryo koko ko n'ubundi mbona ari ntabyo hanyuma muri iyo minsi nibwo umugabo y'amezi 2 yashize amezi 2 yashize ahita aragaruka araza atahana 10,000 muri ibyo 10,000 tuguramo icyo kurya korona ibijemo ubwo ruvuga ngo batangiye kuvuga ngo tugume mu rugo nge mbura ikane ndi munzu abana narabaragije nabane bana banjye mugende reba umuntu ufite ibyo kuyamana bumfate aba bana nge ndi gusenga bwahe atamfira mu maso mbuma n'umunzu n'umugabo ntidupfane hanyuma tuba muri iyo nzu ku munsi wa 4 nibwo Uwiteka yansana ambwira ati nkurishije umuntu uri muri Amerika nje kubatabara umuntu wo muri Amerika ariko muri Amerika hari data wacu ngirayo nturamukoresha ute ko nagira WhatsApp singere nibyo ngo nitwitwa n'ibiki nturakoresha iki kuri na telefone ngira hanyuma biba ngombwa ko Imana iduhuza n'umuntu ashyiraho aduhuza n'umuntu wo muri Amerika witwaga Odeta yari afite ikibazo cy'amaguru arwaye amaguru biba ngombwa ko tumusengera amaguru arakira aravuga ati bakoze Imana mufite iki kibazo biba ngombwa ko tumubwira dufite ikibazo cy'inzara twe yohereza $300 $300 yego akarango bigera muri ayo nyine hanyuma nubwo niko tuza muri iyi nzu ubona tuba twishyura ino nzu muri corona ni kubona ubu ngubu noneho hari n'akamatera gashyashya ubona n'agakeka karakeye n'uturido turagura nyine ubona n'akagasura nguru twenda ndambara n'abana banjye nyine ubwo niko kwibona muri iyi nzu Uwiteka aravuga ati nukuri ntago nzongera gutuma musonza urabona ko n'umufuka w'amakara uteretse hariya Uwiteka rero afite abakozi bureze Uwiteka afite abakozi uriya mufuka nakomeje kureba nabane bini bimwe mu bisubizo by'Uwiteka naho usomye abana ntabwo uri buze kuva inyuma kamera igomba kukurura neza abantu bakabona imbaraga z'Imana hosh ari mu bisubizo by'Uwiteka kuko Imana amahoro aricyo yavuganye natwe zineza ko nibindi bizina n'uyu mukekeza aho dukora twicaze mu ntebe ariko se undi wahungana wahanura Uwiteka yabishatse ntiyabukubito intozara cyane yabishatse n'ubu none atuvugana kuko yo ngishobora byose nyangunda kubwira abantu bavuga ngo Imana irigwatiriza icyo kintu bakireka Imana acu nabwo yigwatiriza kuko nge Imana yigwatirije byasaba ko yitanga itime mumfashe muheto ofuri ibyo kurya nibyo bita kwigwatiriza umuntu yigwatiriza cyangwa gwatiriza ikintu kuko hari ibintu adafite akajya kubishaka navuga ni ngewe nigwatirije Brazil mu mukope ngewe
nditanze Brazil natishyura nzishyura ariko Imana yacu ntabwo yigwatiza ko nivuga ngo mukope nzishyura ifite byose nukuvuga yabishaka yakugira uko ishaka ubu nonaha yabishaka avuga ati Tofi ndakunejeje terengize intebe ngizo bibubu ikandengera hanyuma irambwira iti bakwibye matorona ry'amakuru umukeka nabivuze yavuga iti ariko nzagwa amateri ikomeye imeze neza ikoresha wa mubyeyi n'undi wo muri Amerika aravuga ati Samuel ati nohereje 100 agura amatera buryamo ku kintu itunda ho nkamara nkagera nkiriye kugaruka kubera Imana iyo maryama tanuzura mwuka nkajya mu ndimi haka nigenda wicumwa wibagiwe ya matafari se kera cyane heko iteka buriya akoze ko umuntu yibagirwa vuba niyo mpamvu ijambo rivuga ngo numara kuryo ariko ntabwo nakibagirwa ubuzima navuyemo ariko numara kuryo wagize ntabwo hayi ntabwo nakibabara ntabwo nakibagirwa umubabaro naba narababaye mabaro nababaye wose ndawibuka ariko Uwiteka nako Brazil ni Imana ishobora byose ni Imana yagufatika kugenza uko ishaka mu gihe cyayo ubu yashaka no muri Amerika nahatu kabisa ariko se ikibazo mfite niki bantu bakuvuyeho muri icyo kigeragezo bageze baragaruka byibura ubu bageze ubu turi inshuti zikomeye yeza ati Samuel rwose utubabarire bura ni Satani avuga ni hoya ntago ari mwe ni Imana byari ishuri narindimo mure bwati dushinge groupe ni hoya turi mu gihe kitatwemerera gushinga amagurupe ariko nitubuje gusenga ariko umuntu ajya yinyabya nkuko nguko nyine mukabanza mukabaza yinyabijaraza nkamuhamagarira Uwiteka ese ko ari wo murimo wanjye kabisa ajya mu cyedera byanga njya guhingira abanira byanga njishirira byanga ubwo rero niba ari wo murimo ndarambya kabisa nkarambya nkakubwiza ukuri kandi sinyanca hejuru reka nkubwiza ukuri kwanjye uko mbega ubwo uzaravuga ati raya mana yifuza kwa wa wundi n'ubundi n'usigaye kuko iyo nje wabuze uko ndibukubwiza ukuri kwanjye ndakubwira ariko singutinya niyo ushaka uparitse ari wambwira ati ako Tofi ko mbona uri mu bwizi naye narimwe ati mparitse jipe yanze ni jipe ntushaka kuhaparitse indege kuko Imana ndi muntu mbese waparitse jipe uje tinenje kuri wowe warusha gushaka iki musengere ikindi mubanza ugiti niba udashaka gutinya ikindi sohoka ujye muri jipe bitanyingura urugira vuba niba utakubaha ikindi sohoka hati nyubaye ni ushatira kwa ngo hena ugahena kuko hari ikindimo icyo kindimo rero cyo cyane jyaka wagikora hakure abakozi n'ubuntu usobanutse twa Dafi izina ry'akazi hamwe ati cha tinabaho mbonye umugore ati gurashaka nti none ibyubahiro byo byujyana muri karakazi ariko nugira no kumukeka kwa Tofi uhita ukubita ivi hasi uyu mwami cyubahiro niki nanogera mu kazi baho ibyo byubahiro byawe ariko hano Imana icyubahiro ati none ndumwe ati rwose ni cyane waje unshaka rero turaba igiciro bahanuzi bakozi b'Imana ba Kristo ubundi turaba igiciro ko ngo turaba ambassaderi duhagarije unisi uyu muntu rero ntagavogerwa bavuze ngo ukinishije umuntu usenga ejo mu gitondo yakwemeza umuntu nasabye ibirya kabinyima uyu munsi azati Tofi wampara ukamba n'ikiro cya kawungu buri bazi ko nakize uyu mubyibona ibyo barapimaga ibiro 20 byanjye none babona ko umubyo atabara nka 30 afite ibiryo wazana bano mufuka amakarati ntago yawutereka nta biryo biri mu habwo nadushye umbavuga ni kubera Uwiteka Imana abivivuye nawe mfite n'ibiro 2 nkabipasura nake nawe ugenda uje kurya kuko nanjye ari igihe nabaye muri ubu buzima no kuvuga ngo rero uyu munsi umuntu usenga ngo nta muntu umuhonyura waba uri umukene usenga mbega ikiciro bagufatamo ejo watungurana kabisa iyo kwete wemeza abantu bati avikuzimu bigenza bite ariko nabwo nibyo abantu basigaye bakoresha basigaye babona umuntu Imana mutavuga ati yajyaga ikuzimu kuko ntago bazibanga bundi banga no gusenga no kwizera ngo abayuda turusha icyabandi tubarusha kuba twaravuganye n'Uwiteka tubarusha kuba dufite ibyasezeranijwe nkaba nisha no Tofi mvuga nti ntago uyu mwaka nagaro gupfa kwanjye barababeshye mwabaruzi mu rogevu mfite amakuru ko mu mwaka utaha nzaba ndi ikinani mwo muraroganishwe murogevu bamuve ntago mwashobora icyo turusha abantu uko tufite amakuru ya nyirijuru tumenya amakuru Zakayo ngo yamenye amakuru ko Yesu ari buhanyure waravuga ati mva ubwo Yesu ahanyura we ntago yamenye amakuru yize we shatse andi makuru amaze kuyamenya toke Yesu ntaganshika aragena bona ntari buhagera Yesu ko mbona ntebe umurore yurira igiti kurira igiti ni ikintu gikomeye ari amakuru narasomye aravuga nanjye ndi bucyurire yurira igiti ajya hejuru ariko arurira nabi undi ari umuntu usenga nabi kandi gusenga nabitera umwaka umubi yurira nabi ajya hejuru amaze kujya yurira neza ajya hejuru yitegeraho Yesu aturuka Yesu araturuka buryo ni bumoso ari ari Yesu yamubonye kare kubwo umuhati yuriranye
cya giti hambwa tururuka rwose umunsi ndarari wawe rero nanjye naracyuriye Uwiteka ambwa ati manuka ukabyana we ejo nzagutabara rero gusenga nta muntu usenga kina ko nababwiye abantu nta n'umunyagara w'isengesho gusenga n'ubuzima n'imibereho umuntu wasenze neza biramuhira wasenze nabi bimutera umwaka mubi kabigicamo cya kugasoza umuntu akava neza akava nkina akajya iyo ngiye za Nyamagabe nitwa za Kinyamakara agahirika ibuye di akagera kiwe ati mperetse umugabo wanjye cyane ibyo bintu ndabiba nigeze najya gusengera ahantu ngiye Uwiteka arambwira ngo utabura aho hantu ku musozi ahantu ndetse ndatabura iki ati tabura ndatabura nsanga akantu k'imva gato agasanduka katonya bashyizemo igipupe ndavuga Imana bisobanura iki ati n'umugabo waje kwicira umugore ngo sowe tekuramo icyo gipupe ndavuga abantu bari nisubiye bitewe n'icyo bahanuzi baramuhanuriye bahanuzi twitonde ibintu duhanura n'ukuri tuvuga Imana yavuze umugabo afite abana 3 n'umugore wabyaranye 3 wowe ukaza kuvuga ngo umugabo su n'uvuga ngo iyo dusaba turavuga ngo tuzatandukanwa n'urupfu ubaye urupfu ubwo nyine ubaye urupfu kuko uje gutandukanya urwo ubwo ubaye urupfu nyine niba batse ngo njyewe na Morodekayi tuzatandukana n'urupfu wowe Brazil ukaza bavuga uti Morodekayi cyane ntabwo uri umugabo ubaye urupfu ubwo nyine naho dutandukanyije ubaye urupfu ubwo ugenda mu muhanda uri urupfu rero bana twirinde tutaba impfuzi ariko tugarutse inyuma uvuze ikintu numva kirakomeye bya bintu burya ya masengesho y'ubupfapfa abantu bagira burya umuntu arebye nabi yakora uko yakora nenda burya Imana yakuruhije wagiye kwisengera ibindi bikavuga ati genda harakora habo bazirika se kuko Imana yabonaga ko bishobora gukunda cyane buri Imana yazanye Imana ubundi dare cyambere Brazil umuntu uri kunyumva wese yumve abarokore twishwe n'ishyari kwa Brazil uyu munsi yaranditse izina ntago nge byanejeje ahubwo ndashakira hasi Brazil yakubitana nanjye hano mu cyumba buri Imana ijya kuzana Imana y'amandiko wagira ngo ica amazimwe y'abarokore b'abarozi bundi Imana ishaka kuvuga ngo umurozi hano ngo yatumariye abana kandi umuntu wawe wonyine umurozi mubi wicaye aho ngaho nabarogesha umuntu kandi cyangwa se umurozi wagiye kuroga Brazil ati Brazil ntazagera atababwa zahere hariya ya masengesho mabi Imana irayumva uziko yumva hasigaye ukaguma aho ku musozi tu urebye nawe yakora buri mpamvu arakora tugomba kubohoza ahubwo tuba tuguma n'Imana ishaka ngo bohoza ubuzi byaraboshywe nande kuki kubwira ngo bohoza biba byarafashwe nyine rero abazima bo Brazil bari mu bahanuzi umuzima mubi n'umukristo umuzima mubi n'umunyamasengesho umuzima mubi kenshi uzasanga umuntu ukuvuga ari umuntu mwasenganye mwaryanye ubusa mwambaranye ubusa agushyire ku karubanda ntago uzashyirwa ukabona n'umupagani ko naho muzahurira muzahura mu nzoga cyangwa mu busambanyi uzashyirwa hanze n'umuntu uzi byawe n'umuntu mwasenganye uzamakuru Imana yaguha witwa mwene uyu munsi uraturuka turi ikintu nasambanye bikagutanga ku mugabo ni ukuvuga ngo barokore mwihangane tugire ibanga tugire ikintu bita ibanga tumenye ko turi abarokore kandi tumenye ko duhetse muri twebwe twirinde tugire ikintu bita ibanga naho n'ibibanga ribuze umurimo w'Imana urasenyutse yego icyo gukora ni ibanga yego urakoze cyane Imana iguha umugisha hanyuma rero turimo tugana ku musozo Mama Rugwiro ngira ngo abantu benshi bakomeje guhemburwa n'amagambo Imana yakomeje kuvugira muri we n'ubuhamya bw'iby'Imana kunyujemo ntekereza ko bizafasha benshi badukurikiye ariko narimo nibaza nti ubundi Mama Rugwiro ko nkurikije ukuntu nakubonye inshuro zose maze kukubona biragoranye kuba umuntu yapfa kumenya kuri mu kigeragezo ubundi iyo uri mu kigeragezo bigaragarira ntago wabimenye reka da ubwo waburaye nta nubwo nabimenye reka ubundi ikintu cyose ugomba kugiramo icyambere ugomba gukora no kwihesha amahoro ukanyurwa n'icyo gika wicayemo ako kanya niba uri mu gika cyo kurya dodo nakibayemo nkaya ni na dodo gusa ariko unyurwa n'izo dodo nkavuga ntago ndarikira inyama nazo ndibone ndarunyurwa na dodo ndi kurya abandi bakaranga ndarunyurwa na dodo ndi kurya vuga ngo rero ikintu cyisha abantu abarokore tureke kugira ishyari twumve ko niba Tofira nabawe uyu munsi uhita uvuga uti nanjye Tofira tabawe ejo ninjye natabawe ariko ibyo ntago bikorwa ahubwo umva Tofira yambaye neza wa mugabo nge nta kintu uri kungura umaze ki mu rugo ingo z'abarokore zishwe no kutuzuzanya ese de handi bakaranze inyamange nuzwe na dodo umaze ki tanga amahoro mu rugo rwawe wihesha amahoro umve ko ibyo umugabo guhari ibyo ntacyo gukinza inyuma va umva inyuma keshe njya nunga ingo zifite ibyo bibazo umva umugore mfe nyuma mugabo urambaza iki igitenge cyiza se inyama nari
nyurwa nuko umugabo wawe ari bunini nitunyurwa twebwe abarokore nta kimana itazatugizaho ariko kuko Uwiteka arakora akabona wabaye nta munoza ufite umufuka w'umuceri mu nzu ndabura etofe urabura nanjye ndabura kandi uzi ko ufite umufuka w'umuceri mu nzu wawe utsinge ngo nitutubura ubwenge ngo Imana izatureka nukuri ko Imana iryo jambo ntaho ndizi ngo nubura ubwenge Imana izakureka Imana irakureka urananirwa gufasha umuntu ngo nubura ubwenge iryo jambo barokore barifashe niba rinini muri bo wamusaba umunyu sigaranya kesh nimubura ubwenge se teka zabareka mu umunyu se nzarya iki oya none akandi kandi kaje ava umuntu agusaba umunyu ameze nabi cyangwa gusabye ubufasha ndabazi abarokore basigaye baroga ngo burabagiye kubizirika ngo babagiye ati nimbura ubwenge nimbura ubwenge barandoga tubwase bare bari bundoge tinari mfite imiceri mu nzu ufite ibiryo none byararangiye byajyanywe n'abarokore ho ya ni ishuri winjiyemo ntabwo byajyanywe n'umurokore uko umurokore ntacyo yego arakudindiza ariko ntacyo yemera gutangira cy'Imana yakuvuzeho yego arakudindiza ariko cy'Imana yavuze kizasohora yego ari bukudindiza ariko uzagira umwanya wo kubohoza bya bintu byo bisohora rero umuntu yigira ubuturi bwaratwisha habwa tureka ubuturi dufite twavuga ngo nimbura ubwenge nganga barakoye bajya bundoga gabura hanyuma nyindi ijuru nuzaguhemba hereza icyo ngo nimhumwe nta undi nzijiriza mu nzu reka ubundi burezi nzi neza ko hari igihe n'igihe cyacyo kumubwiza avuze ngo hari igihe cyo kurira hari igihe cyo kwishima no guseka rero niba ubuzima hari igihe cyo gutanga hari igihe cyo kurya hari igihe cyo gusonza hari igihe cyo kuvugwa rero ikintu abarokore batazi nuko ugeze mu kigero cyo kuvuga bavuga nawe ukahita uvuga ati tofira gutya nawe uti ari ndavuga ntabwo namugabo arenda gupfa hari ndavuga karagatanya amesa kanje aranyituye neva iki urimo nicyo kuvugwa tuzi icyo kigeragezo woceceka none kitwishe baravuga nawe ukahita uvuga baravuga se urumvuga uzanura mukuye umuzi akwinyo nenda gupfa none arimo arantaranga icyo gihe ntacyo ukoze uri muri idindiza wowe uri muri ikereza cya kigezo kirongera kikuba ahubwo none avuga ibigusharira none mujya kurwara mu muhanda rero ibintu byose ihesha amahoro wumve ko n'Imana ibizanye ifite n'igiza bikuriraho nicyo cyambere umurokore yagombye kumenya agomba kumenya ngo ngeze mu cyege kubundi avuga ngo bene sawe cyo baturushaga bamenya kugenzura imisi nibe bagezemo bundi gihe ugezemo buriza ari umuntu agira mu gihe kumva ntago ari gufashwa n'indirimbo noneho naraguye nyafashwa n'indirimbo ntago uri mu gihe cyo gufashwa n'indirimbo ahubwo ufite igihe runaka urimo kindi urimo aho witekereza ikindi gikawaba urimo kaba n'igihe ugera mu gusenga kuburira ibikanga kajyana ugiye kuryama ugatageza ijuru buzakumva ndiri no kuza ukihirika uti ndi mu ntege nke ntago uri mu ntege nke ahubwo ufite ikindi kintu runaka kiri kugufasha utamenye ahubwo dushakishe kumenya igishimisha Imana dushakishe uburyo twatereta Imana tumenye ibihe duhagazemo umuntu uri mu kizo cy'amagambo ntago amagambo asimburwa n'andi magambo ahubwo baravuga wowe ugaceceka ukamenya kurimo kwiga so umuntu gutorera umusozi awuterera sakuza kandi none se si kibazo uraceceka kuyoti hasi nyine ukawuzamuka neza bucece nawe yuvuze birakona uranahagera cyane bikakunono gagarukiramo hagati bano rero bananiwe kwihangana ngo umuntu yaramvuze birambabaza bana umwana nawe kubabarira ngo umuntu yarandoze ngo sinababarira ngo handageye umwana uwantera umwana mu cyobo ntabwo turirimba nuvuga ibintu byose umuntu agira kubabarira muri we banzu babarire kandi wihangana umenye ngo niba uri umuntu akoze kino kintu ntabwo ari we ahubwo ni ikimiga ngewe uriya muntu ntabwo ari we kuko umuntu ujya Brazil nawe ntacyo dupfa ahubwo icyaguteye kirashaka ubugingo bwanjye yaba twamenya kumenya iki kintu nkamenya ko igiteye Teofila gishaka Brazil ari ikindi matari Teofila ntabwo nakanze Teofila cyangwa nange Brazil ahubwo nanga ikiri muri we haba ni kiri muri we nicyo kingwanya ahubwo kumvura mukunze mwe avango bwira mugenzi wawe ngo urasa n'Imana uyu munsi umurokora arahura n'ikibazo gasanga bene se bashwa mama Imana ari yabitubwiye yari buzasebe yari buzandagara ibyaha bye nibyo bimwanditse umva akwiye kwanama n'ubundi irimo irabandika oya yaba wamenyaga ko igihe Daniel bamutaga mu rwobo rw'intare bene se bagize umwete barasenga baravuga bati Imana Daniel agiye mu rwobo rw'intare kandi n'ukuri ntacyo yakoze binginga Imana imanuka ibwira marayika ati tabara genda uvuke iminwa y'intare kuko Daniel numvisha amasengesho avuga nuza Petero ari mu nzu y'imbohe bene se bagize umwete baravuga ngo Mana data twese Petero arafunzwe gira uko ubigenza hanyuma Uwiteka Imana aramanuka abwira Petero ati haguruka tugende kubwo amasengesho ya bene se nuvuga ngo rero natwe abakozi b'Imana mwene data nahura n'ikibazo ntukumve ko byamucike kuko icyamuteye ikibazo nawe kirakureba abakozi b'Imana b'ikigihe urabazi wowe umuntu uyu munsi aragwa mu ntege nkeya
kugira ngo ujye kumava mu musenyi bati twarabivugaga ati nene nabyeretse ati nene narabyeretswe narabibonye dore buriya ni Imana imukubise inkoni iramwanitse Imana nta mwanya ifite kuko nta mwanya ifite nawe yibwaye ibisuzugu ariko burya icyo ni igika cyawe winjiyemo ahubwo nibagufate bumve ko bapfushije ubwa bafate ko nimamvije muri banga ko ndapfusha mugaseka kubera iki kandi mwafusha mukarira uyu munsi Imana umuntu murabona aguye barimo baragubwisha abakora baraguye bararangiye wowe uhagaze ubibwira ko uhagaze kuki wowe ikiri kubagusha n'ikikure ahubwo rero tubene data barimo baragenda mama tabara na runaka mutabara urire ngabajyaga barira itoro ngo Satani amaze kubanyaga urarira itoro nawe utariho urirwa uvuga bene so hari n'uvuga ngo ngiyewe ngo sinanyweye inzoga ngo sinasambanye narakiranutse ariko urwango muri we rwarakwishe ntabwo yigize ukirana urwo rwango rukurimo ruzatuma wa musinza gutangije uruturamyaho kandi ngo narasenze ngo ntago ndiranywa inzoga ngo muri biguma mu rugo ngo nagumye ku Mana ariko urwango n'ishyari n'umujinya bigutuyemo ibyo bizatuma urimbuka bavuze ubusambo se n'ubusambo n'ubuturi bwo kugumana ibiryo mu nzu kumva ntayo waha nabyo bizatuma urimbuka no kugunyiza amafaranga ngiye urasi namufasha ubwo se ngiye nasigarana iki uzapfa abandi bayarye batarayo yoje kuzimu ujye guhura na Satani hasigaye abandi hejuru basigaye barya mureke dukore dufite uburyo kandi dufite igihe cyo gukora kuko igihe kiraza ntago tura dushoboye gukora ahubwo dukore tugifite uburyo itekerezo ngo ejo nzaramuka hari umuntu ubwira ngo shima ngo se ndashima iki nakira Imana ari yankorera nibwira ko kubyuka byonyine kuba warebyesha amaso gutya ukabyuka bikemera wakagombye guhereza Imana icyubahiro ndimo ndatekereza ndimo ndabyuka nkavuga Imana urakoze ko ndi kubyuka nakwicara mva birakonse ntabwo icyubahiro najya muri dushe nkunama nkafata amazi nkayisukaho utoshima buri tugomba gushima no guterura ibibazo kandi ndabasha no guterura ibibazo ariko no sara byuka ahenamiranye warayize kuvuga ngo nta byuka se Imana zamucangiye mu suru cyane kandi turara twanarangaje ntiwamenye usinzire wasamye utya wagira ntiwamenye rero hatabayeho uburinzi bw'Imana wahura n'ikintu gihe numva ubyutse avuga uti Imana ndagushimye kumbyukije ngo nashima iki se hari Imana yankora muri iki cyumweru se rero ibyacu byose twumva impaganya gusa ima nigize nawe mfite ibiro by'umuceri mu nzu umuntu w'amagara bahita bafite ufite ibiryo ntashwe kandi mfite ibi ninjoro Imana irasura ngo niko nta muntu uza we inyita nta muntu uza ku manywa yawe ukunda iki ngo nta biryo ufite ibiro by'umuceri uri nta muntu uza ntunyurwa rero abantu mureke tunyurwe utwo ufite tukunyure hakugira ngo unyunyuze imitsi ya mwene so niba uzi neza ko ufite icyo kurya wigora abantu mureke tunyurwe n'utwo dufite we kumva wakikubira Imana umuntu inzu ngo nese imodoka yamuye imodoka ngo hamaye niyo bapangayise none se yo mu muhanda none se kwa siteri tugahora murayo dura mbega dusaba tutanyurwa dura tuzi imbere y'Imana dusaba nta muntu unyurwa niyo abafite ibya mirenge nta muntu uri kunyurwa muri iyi minsi ariko icyo nsaba abantu nuko yanyurwa n'utwo afite kuko atazi umunsi n'igihe kandi akaba maso kuruko muri Luka 13:5 tuvuga ngo mube maso muteje ko umwami Yesu abantu rero ni babe maso bateje kuruka ko umwami Yesu kuko azaza mu gihe batazi batanatekereza yego urakoze cyane mu marwiro tushima Imana cyane kunyushije mu magambo meza cyane ngiye ku bwanjye ndanyuzwe kandi hari ibintu byinshi nize ariko kandi n'abadukurikiye ndabizi neza ko buri wese agiye kuramo iki gusa nanone urya ngo Imana yije kugutabara nta muntu urabona Imana n'amaso kabisa kandi dura twumva ngo ndaje umbone ndakwiyeretse ariko nukabona umuntu aturutse hakurya ukabona araje ariko nukabona ibyo Imana yavuze ngo ije gukora ukabona niwe ubizi Imana nzayibona muri Brazil nzayibona muri Tofira Imana mu bantu ubwo umuntu agiye gushima Imana bati nabonye Imana n'amaso yanjye umuntu wakurgira ngo ayikase ngo kandi yarayibonye nayo mpamvu ndimo ndibwirira abantu badukurikiye burya niba ushaka ko mu maruguru abona Imana ukabona yicaye hano ku mukeka burya yicaye ku mukeka naho dusengera ariko nanone ntabwo yarafite ntabwo yabuze ahantu atwicaza ntabwo yarafite ahantu atwicaza ngo hatwime urumva rero aramutse abonye nk'intebe yo kwicaraho na papa rugwiro bavuga Imana neza nabyo ndumva hari umuzimu waba upfuye burya hari umuzimu upfa hari igihe rwose ushobora kuza kwakira umuntu hano buriya hari abantu bemezwa n'ibintu by'ibimenyetso yaza hano mu nzu yaba yinjiyemo gato akibona umukeka atabona intebe batari kumva aba bantu basenga Imana nyamana nta n'intebe urumva rero nabyarije Imana yabishatse yajya ibiguka ukajya wicara hasi wabishatse ariko mwarege wumva bitameze neza ukihicara utabishaka
ubu wahabishaka umushyitsi arazamija ku kijerekani cyangwa nticano twicarana aha wenda abana urabona na benshi bose bagaterana hamwe bibaye ibibazo hari n'abapapa batajya babasha kwicara ku mukeka ese umuntu ufite indege arahakurya iriya yaje ngo umusengere bwicare hasi barinjira bakicara baramwira ndi isutama ihanga n'akamano karya ko gakicara urumva rero abakozi b'Imana umuntu uri buze guhatwa n'umwuka wera ntaze kwinangira burya ubwo ni Imana ibirashaka kukunyuramo ikaza gusura mama Rugwiro n'agacerere ga butarinza nkabona amakara ateretse hari nkabona n'umuceri ku ruhande nafizaneze sazi ko na makara yonyine ntago nakwizera hariya nashaka kwizera neza ko agaceri gahari ariko nikaza kuba gari bizagenda neza n'udushyimbo ibyo ngibyo ni imirimo y'urukundo nabyo Imana ijya bitubwira kandi nta kintu biba bitwaye iyo bikoranye urukundo Imana yabiguhembera burya ngo umuzi ko kuva namvuka mumaze kuri nka toni maze kurya z'umuceri arasase zakuzura nka ntuza zakuzura nka remuruki nka zinga nk'ibikamye niba byabikora bya rukurana nka 30 umuceri maze kurya yewe byonyine none ari muri secondaire sinzi ko uno muhanda wose nari umuceri mwinshi ariko ubu ngubu nta nubwo Imana ishobora kuzabonyibukira na gato aho kubikira iteze amakamyo n'amakamyo y'umuceri ntabwo Imana ishobora kuyanyibukira ariko nk'ubu ngubu ndamutse niyaranje nkafata nk'akaro kamwe k'umuceri nkagahereza umuntu ushonje yewe uko byahagurutse Imana ku ntebe cyane rwose igihe bati ndahagurutse urumva rero burya ikimana hagacaho ni ikintu watanze ukagihereza umuntu gikoranye umutima w'urukundo kuruta ikintu wariye rega gutanga ngo bihesha umugisha kuruta guhabwa yego ubwo rero nayo mbivuze kugira ngo abakunzi bazabone icyo umuntu nuzajya mva umwuka w'Imana ukwemeje kugira ikintu ukora ku mukozi w'Imana cyangwa se ku muntu ufite inzara ku muntu runaka wumva uhaswe ashaka ko atanafite inzara cyangwa atanagusabye rega kandi awukeneye abantu rero baba bakeneye ngo umuntu avuge nigutani ndavuga wowe ni ufite umwuka wera wawumviye si bihagije kujya muri Imana ngo abeberwa n'umwuka wera w'Imana nibo bana b'Imana niba utaberwa n'umwuka w'Imana ngo nta mana ufite kandi niba utanawumvira niba umwuka wera kuyobora ahantu ntunyureyo ubwo no ku mwana w'Imana biragoye Imana y'umugisha rero reka dusoze dushema mu Rugwiro ndagira ngo mbabwire ko cyari igice cya kabiri twatunyujeho hazaza ikindi gice cya gatatu tuganira na Papa Rugwiro kugira ngo atubwire ukuntu hari igihe umuntu akizwa arangiza rimwe na rimwe agasa nk'ucogora ari nabyo byamubayeho zabari igice cya gatatu hanyuma dukomeze kumva imirimo y'Imana turimo dusoza rero mu Rugwiro reka uduhe nimero zawe numara kuduha nimero zawe hanyuma ntiwibagirwe gusengera abantu badukurikiye babandi ngiye nagize kwizera yuko ari uwo Imana yakoresha kugira ngo Imana ikomeze itange impano ibintu bikomeze kugenda neza Imana y'amahoro igumugisha murakoze cyane nimero yanjye ni 078 21 83 629 078 Imana y'amahoro iduhanisha ntabwo ndi kuri WhatsApp ariko wampamagara wese ubona ariko sindi kuri WhatsApp ariko ndizera ko iminsi mike nzaba nyiriho reka rero dusengane Imana kunze neza ko Imana ishoboye byose umuntu waba uciye mu buzima nk'ubwanjye cyangwa ugaca mu ishuri nk'iryanjye numva ko Imana yagusize ahubwo wumve ko wakiyongeramo izindi mbaraga ugakomeza gukora umurimo w'Uwiteka nk'uko awuguhamagariye Imana iduhanisha kandi waracitse intege nabwo wizera Imana dusenga Imana ishoboye byose kugira ngo yongere imbaraga mu bugingo bwa buri muntu wese uri kunyumva waracitse intege cyangwa aranamuye n'ibigeragezo nawe yahuye nabyo kangombwa kagwa bitewe n'ibyo yahuye nabyo agaciro bitera ko ijambo ramwe ngo nimugaruka muhaba ari nge mugarukira kandi nzabagirira imbabazi nawe nugaruka ugarukira Uwiteka Imana yacu nziza Imana ishoboye byose Imana y'imbaraga n'ubutware n'ubushobozi byiringiro by'amasezerano ngabe dukingira ku manywa n'ijoro ndagushimye kandi ndakubashye Uwiteka Imana nyiringabo shimiye kubw'amagambo meza Uwiteka Imana nyiringabo anyuzemo kandi mushimye Uwiteka Imana data wa twese ko utemeye yuko ibibazo nanyuzemo bimpirana ahubwo wemeye yuko ngaruka imbere yawe ndakwinze cyane ku muntu uri kunyumva aka kanya waba waracitse intege waba warasubiye bitewe n'ibibazo yahuye nabyo ndakwinze wongere umufate umukomeze kuko muri byuze umukara avuga ngo Yesu
Yesu aramfata akankomeza kandi nzi ko ankunda ubudasiba. Nuko Uwiteka Imana Data wa twese uyu nawe asubiye inyuma umufata umukomeze kuko agufashe yakurekura, ariko we n'umufata Uwiteka ntabwo uri bumurekure. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ndasenze ningingira buri muntu wese waduteze amatwi ndetse Data wa twese akabasha kumva, kuko ijambo riramye ngo mwumve iby'umwuka abwira amatorero bikimeze bityo buri wese uri kunyumva umugirire neza. Mana uwacitse intege umwongeremo imbaraga, uwanamutse waguye umugarura imbere yawe Uwiteka, ushaka no gukizwa nawe Uwiteka Data twese umushyire mu rwuri rwawe kuko uri Imana ishoboye byose. Abanyarwandakazi abari hanze isi yose ibihugu bitandukanye, ndakwinginze Data wa twese kugira ngo uvure abantu inkovu ziri ku mitima yabo, kuko abantu benshi bafite inkovu ziri ku mitima, inkovu batewe n'imiryango, inkovu batewe n'urushako, inkovu batewe n'abaturanyi, inkovu batewe n'abo basengana. Ni bonesta ya contraire nyemerera winyingira buri muntu wese Data wa twese kugira ngo umugereho Mwuka Wera amugereho. Ikindi Nyiringabo, hari abantu babaswe n'imbaraga mbi, hari abantu mu ngo zabo babaswe n'imbaraga mbi, hari abafite imbaraga zivuye mu miryango zikababuza amahoro, zikababuza umutekano, hari imbaraga babohera, hari abatumwaho ibitega na nyabingi, hari ababuze amahoro mu ngo zabo, hari abaryama bashikagurika kubw'imyuka. Erebo yasire contraire ndakwinginze Mana kugira ngo buri umwe wese ufite ikibazo nk'icyo umugeraho itara ryawe ryaka, umucyo wamumurikire, kandi Uwiteka Imana ukure inzitizi imbere ye, ukure ibyatuma Data wa twese adashyikira ubwiza bwawe. Hari imyuka igenda yica amakwe atandukanye, hari imyuka ishyiraho ikibengero ku bantu bitewe n'imiryango twaturutsemo. Iyo myuka yose ya karande ikubitwe hasi, maze imbaraga zawe Mana zigaragara buri umwe wese aka kanya wemeye Data wa twese akumva kandi agaca bugufi. Urakoze Uwiteka unyemerere aya magambo yubake buri umwe kandi bizabere impamba n'urwego bizabageza mu bwami bwawe. Urakoze kubyumvisha ubikore kwibayisha. Sengeye Brazil n'uwo bari kumwe ubaha umugisha, kandi Uwiteka Imana Nyiringabo ubageze kure aho abantu batatekereza ko bagira bo bahagere, kuko uri Imana bafiteho umugambi muzima. Urakoze nabo ubaha umugisha, komeze kubarengera barwana intambara bazi n'izo batazi. Mwami Imana yacu ubaneshereze, kandi Uwiteka ubagurira imbago nk'iyo wagura besi. Urakoze kubikore kwibayisha, shimwe no gukomera ibyo n'iteka ryose. Urakoze abarwayi biteho Mana, hari abarwayi bari mu bitaro Uwiteka, hari abarwayi amakanseri, hari abarwayi indwara zitandukanye, abari ku bisasiro byabo Uwiteka, ndakwinze ngabo nabo biteho Mana ubakize, ukaraho umuganga ukomeye Data wa twese. Urakoze kubyumvise, urakoze kubikoze, nyemere cyubahiro kigume kuganza n'iteka ryose. Urakoze. Amen, amen.